Ndabasuje mwese, Imana ibahe umugisha. Ibi bihe turimo biratwereka neza yuko ibintu abantu birukanse inyuma, biratwereka yuko ibintu twagiye duha agaciro kurenza ijambo ry'Imana nta kintu bimaze. Nk'ubu ngubu aba ari amarenga Imana biri kuducira kugira ngo tubone yuko dukeneye koko dukeneye kuba twariteka ijambo ry'Imana kurenza ibindi bintu byose, kuko ibintu byo mu isi byiruka inyuma ariko amaherezo bikaguhinduka. Tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana rero, ndabararikira kugira ngo muri kano kanya duce bugufi mu mitima yacu, dufate Bibiliya zacu. Uyu munsi tugiye kwimbika cyane mu ijambo ry'Imana. Reka dusabe Imana kugira ngo ituyobore, tujye kongera duce bugufi dusenge. Ariko mbere yuko dusenga ndifuza gutanga inyunganizi gato bitewe n'ikibazo nabonye abantu babajije mu byigisho. Numva uburyo bagisubije nibwo rwose 100%, ariko numva nifuza ko nagira ikintu gito nongeraho. Nebukadinezari bariya basore kuba baraje i Babuloni byari kibwiriza nyirizina kigendere Nebukadinezari, ko mwabonye ko byasaga nk'aho Imana ishaka ko Abisirayeli bihana, ariko inakeneye yuko n'ab'i Babuloni bagenza gute bihana. Ni nako n'Imana yabigenje ku gihe cyo kwa Yona. Murabyibuka ko twiye cyiciro cyo kwa Yona yagombaga kwihana, ariko namwe n'abantu b'i Babuloni nyirizina yaho Yona aragiye kubwiriza nabo bakagenza gute bakihana. Ni nk'uko ugiye kubwiriza, Imana ikeneye ko nihana, ariko nk'uko n'ubutumwa ugiye kunyuzamo wa mbere bugomba gukiza ni njyewe, ariko namwe bukabafasha. Rero n'abari abasore twatinze kuri bari abasore twirigagiza ikintu Imana agomba gukora kuri Nebukadinezari. Bari abasore kuri Nebukadinezari bari kibwiriza. Ikintu tubona muri Daniel igice cya mbere ni uko babwirije ikibwiriza cya temperance, babwirije ikibwiriza cyo kwirindira amagara mazima. Nebukadinezari aracyumva ariko ntiyihana. Muri Daniel igice cya kabiri babwirije Nebukadinezari ibijyanye n'ubuhanuzi, kuko bamweretse amateka uburyo ibintu bizakurikirana. Nebukadinezari arabyumva akorana sambla nk'uwihannye, ariko ntiyihana. Ndetse n'igice cya gatatu babwiriza ikimenyetso cy'inyamaswa, Nebukadinezari ntiyihana. Mu gice cya kane no tubona kwihana kwa Nebukadinezari kubera iki? Kubera ko Nebukadinezari yabonye umusaraba. Twabonye ibya kiriya giti yuko gishushanya ikindi giti cyo muri Luka 13, gishushanya igiti cyose Data atateye kizacibwa. Ariko igiti cya Kristo Yesu yavugaga yuko ari uzanika igiti cy'inganzamarumbo cyerekanaga umusaraba. Byerekana yuko tubasha kwigisha abantu bo hanze, abantu b'i Babuloni, tubasha kubabwira ubundi butumwa pe. Ariko ubutumwa bubasha gutuma bagakira ibyaha ni ubutumwa bw'umusaraba, umusaraba wa Yesu. Rero yari inyunganizi none nifuza gushyiraho, kuko hari igihe twumva yuko abantu twababwira tutireka kunywa inzoga, muzumve n'amadini yo hanze, iyo umuntu avuze ngo narakijijwe aravuga ati nywa inzoga singisambana, ukagira ngo nibwo yihannye. Ariko ubwo ntabwo barihannye. Kuvuga umuntu ngo nsigaye ndi umurokore, nararokotse, yajya gutanga ubuhamya abantu bose aravuga ati naribaga nanywaga inzoga. Ariko uko siko kurokoka. Kurokoka ni ukugera ku musaraba, kuko iyo umuntu ageze ku musaraba yihana ibyaha bye. Yihana ibyaha bye nk'uko twabibonye. Yona ageze ku musaraba mu nda y'urufi, Yona yarihannye birashoboka, kandi abasha kubwiswa bw'amarayika 3 birakunda. Natwe nicyo Kristo atwifuriza. Niyo mpamvu iteka twiga ariko tugasanisha buri cyigisho n'umusaraba, ndetse umusaraba wa Yesu. Reka duce bugufi rero mu cyiciro tugiye kwiga, dusenge Imana kugira ngo Imana ituyobore. Uwiteka nyagora ku ngoma, turagushimiye cyane, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Wabanye natwe muri kino cyumweru nta gushidikanya. Tugushimiye ukuntu waduciriye inzira kugira ngo twige ijambo ryawe, ishimwe n'icyubahiro byawe. Ijambo ryawe riratubwira ngo isi n'ijuru bizavaho, bizashira birangiye rwose, ariko ijambo ryawe rizahoraho iteka ryose. Tuzi neza ko ijambo ryawe rizahoraho atari inyandiko z'impapuro zanditse ku mukara n'umweru, ahubwo tuzi ko ijambo ryawe rizahoraho ariryo twabitse mu mitima yacu rikabasha gutuma tudacumura. Turakwinginze kugira ngo ubwo tugiye kwiga ijambo ryawe urishyire aho ubasha kuribika, kugira ngo rizabashe guhora by'iteka ryose ari mu mitima yacu. Kuri buri jambo ryose tugiye kwiga utubashe kugira ngo Mwuka Wera agenda aryumvikanisha buri muntu ku rwego ariho mu mibereho ye, ndetse mu rugendo rwe agendanamo nawe. Tugushimiye ko mutse gusenga kwacu, tugushimiye ko ugiye kutuyobora. Mana, tugushimiye yuko washyizeho uburyo bwatuma ijambo ryawe rigera hirya na kure. Turakwinginze kugira ngo urihagarikire. Nsabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Tugiye rero kwinjira mu cyigisho cyacu. Nimugoroba twaraye tubonye icyigisho cyiza cyane kitubwira iby'intambara ya Harimagidoni. Intambara twabonye ko irusha isi imyaka, intambara twabonye ko ifite ubukana bukomeye, intambara twabonye ko iruta intambara zose zo ku isi zarwanywe. Kandi intambara twabonye yuko nubwo iri kuba mu bigaragara mu buryo busa n'ubukomeye, ariko n'intambara iri gutegura inzira y'umwami cyangwa se y'abami b'Iburasirazuba. Abami b'Iburasirazuba twabonye ni Yesu na Mwuka Wera, kubera ko bazaza bashagawe n'abamarayika. Niko mu gitabo cy'ifuzo byose handitse no mu ntambara ikomeye icyiciro cyitwa isi ihinduka umusaka. Bavuze ukuntu ijuru ryose rizamanuka kugira ngo Imana ize gutabara ubwoko bwayo.
nk'uko uruzi rwa Ufurate rwakamye, twabonye yuko ariko abantu bo mu isi bose bagiye kuzatera umugongo ibintu bya Babuloni, bagatera umugongo ubuyobozi bwo mu isi kubera ko bwayobotse Roma. Ariko twabonye yuko Roma ibyo byose irimo irakora, irimo irategura inzira y'umwami. Bavandimwe, twabonye yuko tudakwiriye kugira ubwoba, ahubwo dukwiriye kwisha muri Kristo kugira ngo naza aje kurangiza iyi ntambara irusha isi imyaka, azasange turi mu ruhande rwe, nibyo bizatugirira umumaro. Rero birababaje cyane kuko abantu benshi, nk'uko amazi azakama twabibonye, abantu benshi bazajya gufatira icyemezo ubugingo bwabo baratinze cyane. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Rero Imana idufashe kugira ngo twebwe dufatire icyemezo ubugingo bwacu bikitwa nonaha, bikiri uyu munsi. Ariko iyi ntambara, reka tujye none mu gitabo cy'Ibyasha 16 aho twaraye dusubikiye, twarebye buri somo ku isomo. Twarebye kuki ari mu cyago cya 6, kuki amazi avugwa atari amazi y'ibigaragara, ahubwo akaba ashushanya abantu benshi. Kubera iki ibyo ngibyo aruzi Ufurate bigereranya n'ibyabaye muri Daniel cya 5. Twamanutse tureba akanwa k'ikiyoka n'akahe, inyamaswa ni iyihe, twabonye umuhanuzi w'ibinyoma ninde, twabonye imyuka mibi 3 y'ibikeri, kuki yose havamo ibikeri, ibyo byose twabyize. Rero ikintu tutavuzeho nimugoroba ano tujye gufungura icyigisho cyacu, ni ikintu cyanditse ku murongo wa 14, ko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza, igasanga abami bo mu isi yose. Abami bo mu isi bangana iki? Yose. Twabonye uko n'abaperezida, ba premier ministre, abayobozi ba za province, abayobozi batandukanye bo ku isi. Iyi myuka mibi ifata abami bo mu isi yose, ntabwo ari abami bo mu isi bigaragara gusa, ahubwo n'abami bo mu isi by'amwuka bashanya abayobozi b'amadini, ngo ibahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Twari tubonye ukuntu ibya corona birimo birahuzwa n'icyumweru, abantu bagomba gutegekwa guhaha ku munsi w'isabato. Murabona ko n'iyi ntambara izaba igendera ikintu gikomeye cyane cyitwa umunsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Umunsi ukomeye w'Imana ishobora byose, umunsi w'Imana ni uwuhe? Ijambo ry'Imana rivuga yuko Imana ifite umunsi. Ni by'ukuri koko iminsi yose yaremwe n'Imana, ariko hari umunsi nyirizina wihariye Imana ifite mu buryo budasanzwe. Umunsi Imana yahaye umugisha, umunsi Imana yejeje, ndetse umunsi Imana yaruhuye. Mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 1 umurongo wa 10 haranditse ngo Yohana yatangaga ubuhamya aravuga ngo ku munsi y'umwami wacu narindi mu mwuka. Murumva yuko Imana ifite umunsi. Abami bo mu isi yose bagiye kuzahaguruka mu ntambara ikomeye bagendereye kurwanya umunsi w'Imana ishobora byose. Rero icyigisho cyacu cya kano kanya kigiye kwibaza Mariko igice cya 2 umurongo wa 27 n'umurongo wa 28 ndetse n'umurongo wa 29 handitse ngo iki? Aranditse ngo arababwira ati isabato yabaye kubw'abantu, abantu babaye kubw'isabato, nicyo gituma umwana w'umuntu ari umwami w'isabato nayo. Murabona yuko ijambo ry'Imana ritubwiye yuko isabato ni umunsi w'Imana. Imana rero yifitiye umunsi. Murabona yuko abantu bo mu isi yose, abami bo mu isi yose, abayobozi b'amadini, abayobozi b'ibigo bikomeye, izo za Microsoft, za Google, za Yuba, ibigo bikomeye, bose bari mu ntambara. Bamwe barabizi, abandi ntibabizi, ariko ni intambara ikomeye igendera kurwanya umunsi ukomeye w'Imana. Rero ikibazo tugiye kwibaza, ndabizi neza yuko abantu benshi twibwira yuko tuzi isabato. Munyemerere mbasaba ikintu kimwe, si uko wenda hari nyizi kubarusha, ariko munyemerere twirengagize teori, twirengagize ibintu byose twasomye, twirengagize ibintu dufite muri background byose byerekeranye n'isabato ku Badventiste, ndetse no ku bashyitsi badukurikiye ko mbizi neza ko barimo kandi Imana ibaha umugisha. Ndabasabye kugira ngo twirengagize ibintu twaba twarigishijwe n'abandi bantu batandukanye. Reka ibintu abantu badushizemo tubireke. Nanjye Imana iramfasha, ndakoresha Bibiliya gusa uyu munsi, uretse ibihamya 2 gusa cyangwa 3 turi buze kwifashisha. Ahandi hantu ndakoresha Bibiliya gusa kugira ngo twige isabato mu wundi murongo. Kubera iki? Tugiye kwibaza ikibazo ngo kuki intambara iheruka, kubera iki intambara ya Harmagedoni, kubera iki igiye kuzasoreza ku munsi w'isabato, tutazasoreza ku itegeko ryo ntugasambane, kandi mubona hari abage, hari abalesbienne, hari homosexuality iteye ubwoba. Kubera iki intambara itagiye kuzasoreza ku nzoga, kandi tubona uburyo simo zirangiriza abantu. Kubera iki intambara iheruka itagiye kuzasoreza ku biyobyabwenge, kandi tubona ingaruka biri guteza mu bantu. Kubera iki iyi ntambara igiye kuzasoreza ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose? Kubera iki? Nicyo kibazo tugiye kwibaza, kandi Imana igiye kudusobanurira ikoresheje ijambo ryayo. Igiye kwandika kujya mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 4 umurongo wa 9. Nabasabye kugira ngo ibintu byose sanzwe dufite twirengagize ko sanzwe tubizi, twumve isabato muri ubu buryo. Ku bantu twiganye icyigisho cyatwerekaga uburyo Bibiliya yigwamo, murabyibuka. Reka nongere mbivuge wenda kuko dufite n'abantu benshi bahari bashyashya baje uyu munsi
petetre ko ariko bagera kubyuva bwa mbere. Bibiliya ifite dimension eshanu yigwamo. Dimension nazita nk'imfuruka. Bibiliya ntabwo yigwa mu mfuruka imwe. Ubasha kwiga mu mfuruka imwe ukagira ngo ahari wayirangije. Uba wize uburyo bumwe bwa Bibiliya yigwamo. Bibiliya ifite icyitwa 5D cyangwa se dimension eshanu. Izo dimension eshanu rero, dimension ya mbere mu Kinyarwanda reka tuzumve nk'imfuruka. Dimension ya mbere ni uburyo Bibiliya yanditswe mu nyirizina. Mu buryo literal. Imana yararemye, yego, yaremye umucyo ku munsi wa mbere, irema irisanzure, irema kugira ku munsi wa gatandatu iri umuntu, ku munsi wa karindwi iraruhuka. Ubwo ni uburyo buri literal. Yesu yaravutse, yego, Yesu yaravutse mu isi mu buryo buri yera. Ubuturo bwera bwubatswe mu isi, yego, ubuturo bwera bwubatswe mu buryo buri literal. Dimension ya mbere ni uburyo buri literal. Ni uburyo bw'uburyo byanditswe muri Bibiliya tukabyiga nk'uko byanditswe. Dawidi yabaye umwami w'Abisirayeli, yego, Dawidi yabaye umwami w'Abisirayeli. Ubwo ni uburyo buri literal. Iyo umuntu ari kwigira muri uwo murongo, ntabwo agomba kugira ngo ntihari undi murongo Bibiliya yigwamo. Akenshi Yesu yagiye agirana n'ibibazo n'abo bantu, kuko Yesu hari igihe afataga amasomo akayavuga no muri dimension ya kabiri, iya gatatu ndetse n'iya kane n'iya gatanu. Dimension ya kabiri ni iyi. Dimension ya kabiri ni ugufata ibintu byanditse muri Bibiliya mu buryo literal tukabihuza nanjye ubwanjye. Mbasha kuvuga ngo ko Imana yaremye ijuru n'isi ku munsi wa mbere, njyewe ni iki Imana ishaka kurema muri njyewe. Nkafata ibintu byari byanditse muri Bibiliya nkabivana mu buryo bw'inyuguti ngatangira kubihuza nanjye mucyo ale. Icyo gihe bavuye muri dimension yitwa literal, dimension ya mbere, nkajya muri dimension ya kabiri yitwa mid dimension, mu buri dimension cyangwa se mu mfuruka y'ahantu Bibiliya ihuriye n'umutima wanjye. Iyo umuntu atangiye kwiga Bibiliya aho hantu iramufasha, kuko ituma yumva ko Bibiliya Imana iri kuvuganira nawe binyuze mu ijambo ry'Imana. Dimension ya gatatu cyangwa se imfuruka ya gatatu Bibiliya yigwamo ni ugufata ibintu byanditse muri Bibiliya none tugatangira kubirebamo Kristo. Urugero, abigishwa bari bari mu nzira y'Emawusi, Yesu yafashe ibintu byanditse muri Bibiliya ahereye kuri Mose n'abandi bahanuzi basara mu byanditswe, ibyanditswe kuri we. Ni ukuvuga ngo Yesu yafashe Bibiliya yose ayihuza na we ubwe. Hari igihe abantu bajya bavuga bati tugomba kwiga Bibiliya tukayihuza na Yesu. Ni iby'ukuri koko iyo ni dimension ya gatatu, ariko ntabwo ikuraho dimension ya mbere, ntikuraho dimension ya kabiri, ndetse n'iby'ukuri koko iyo dimension ya gatatu irimo tugomba kwiga Bibiliya tubonamo Yesu. Urugero, tukavuga tuti umunsi wa mbere Imana yaremye umucyo, tuvuga tuti mbihuriye he na Yesu? Tuvuga okay, Yohana igice cya mbere, Yesu niwe mucyo w'isi. Ubwo ku munsi wa mbere niba Imana yaremye umucyo, Yesu akaba ari umucyo w'isi, Imana ikeneye ko nanjye Yesu amurikira imibereho yanjye nk'uko umucyo w'agatangaza wasabye mu mutima, nk'uko tubirimba mu 2025. Tukabona yuko Bibiliya yatangiye kumva muri dimension ya gatatu. Dimension ya kane ni uburyo Bibiliya noneho tuyireba mu mfuruka y'itorero. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko Imana zose zatangiwe kugira ngo zagure itorero ry'Imana. Urugero, tubasha kuvugana urugero nk'igiti cy'ubugingo. Mu buryo literal cyari gihari muri Edeni, yego cyari gihari. Njyewe murihe n'icyo giti, Zaburi igice cya mbere, umuntu udahagara mu nzira z'abinagara mu nzira z'abakomanyi azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi. Iyo ni me dimension, naho bibiri hure nanjye. Mbashikana ko cya giti cy'ubugingo kigiye gusobanura njyewe. Icyo giti gihuye na Yesu. Yesu avuga yuko ari we giti, twebwe tukaba amashami. Desho urumva tubonyemo dimension ya Yesu nk'igiti, ko na Yesu ahindutse igiti, kandi tubonyemo urwego rw'itorero kubera ko igiti gihindutse Yesu, abantu bahindutse amashami. Ubuturo bwera nk'itorero twarebonye abantu twiganye ubwo twigaga bwa mbere, nabahaye urugero kuri dimension y'ubuturo bwera cyangwa se y'urusengero. Tureba ko urusengero tuvugwa ntago ari urunguru twiga dutanga amafaranga cyangwa twiga tujya guhuriramo, ahubwo n'urunguru turimo n'urusengero, ndetse natwe ubwacu turusengero, ndetse n'abagenzi bacu bakaba insengero, ko twese tugomba kubakwa nk'amabuye kuri Kristo. Rero murumva yuko dimension ya kane ni uburyo turebamo ijambo ry'Imana kugira ngo ryungure itorero, twibaza ngo iri jambo ry'Imana rihuriye he njyewe na bagenzi banjye. Ese ijambo ry'Imana riranyigisha iki cyatuma mbana bagenzi banjye amahoro? Riranyigisha iki cyatuma njyewe ngira uburyo nihana hagati yanjye na bagenzi banjye? Dimension ya gatanu ni dimension y'ubuhanuzi cyangwa y'ibibera mu ijuru, ari nayo twise heaven dimension cyangwa se prophecy dimension, aho ijambo ry'Imana ryose turyiga turihuza n'ubuhanuzi, twibaza ngo iri somo rihuriye he n'ubuhanuzi. Abantu benshi rero bajya bagira icyo kibazo, na Yesu murika ko yagize ikibazo n'abayuda, ubwo abayuda bari bazi yuko bahaye Yesu igitabo cy'umuntu yesanga asome. Yesu agisoma muri dimension ya mbere mu cyitwa uburyo literale, uburyo byanditswe, ariko Yesu abivana mu buryo buri literal, abizana muri dimension ya gatatu yo kuvuga ngo ni njyewe ibi byose byanditswe bisohora amatwi yanyu uyu munsi. Abishyize kuri bo dimension ya kabiri, abise no kuri we nka dimension ya gatatu, murika ko bafite gufata amabuye ngo bayamuteye.
ndabizi ko umurongo tugiye kwigiramo iki cyigisho rero niba baje gukora iyi fondasiyo ni ukugira ngo hatagira umuntu uza kumva ko ibintu tugiye kwiga ari nko kuyobya cyangwa se ari nko kwibeshya cyangwa se ari nko kugoreka ijambo ry'Imana, ahubwo biraterwa na dimansiyo umuntu ari kubyumviramo. Dimansiyo tugiye kuvugiramo isabato rero, ndabasabye abantu b'Imana muzumvire muri imwe muri izo dimansiyo kugira ngo bize kudufasha. Turaza gukora cyane kuri dimansiyo zirenze uburyo buri literal, uretse ko ziri busoze tuje mu buryo buri literal. Mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo, aho Ellen White yasobanuraga iby'ibuye ryahishwe, yavuze ko ijambo ry'Imana ni wo murima, ariko ubutumwa bwiza cyangwa se izo dimansiyo zose mberetse ngo zimukiye ubutaka cyane. Yaranditse ngo ijambo ry'Imana no mu gitabo cy'uburezi, iyo umuntu arigiyemo abasha kubona ukuri kwamufasha, akavuga ati well Imana yararemye, okay Yesu yaraje, okay akavuga okay Paulo yarabwirije, okay Petero yarababajwe, okay Petero yarafunzwe, yego ni byiza yararirimbye baramurekura. Umuntu akabasha kubona icyitwa ukuri kuri superficiel, ukuri kwaho hejuru. Ariko Ellen White yaranditse ngo Imana yaravuze ngo turasabwa kwimbika cyane kugira ngo umuntu azagere kuri iyo maragarita. Avuga umujyi mugani w'imaragarita, arongera ngo kuri iyo zahabu biradusaba kwimbika cyane, umuntu agacukura akadiginga deep akajya hasi cyane kugira ngo agere ku cyitwa izahabu yahishwe cyangwa imaragarita yahishwe. Natwe kugira ngo twumve isabato murongo tugiye kuyumviramo bigiye kudusaba kwicara kugira ngo twimbike. Kubera iki isabato? Niko icyigisho kiri kubaza. Kuki Satani yanga isabato ku rwego twabonye rugomba gutuma ateza abantu inzara? Kuki Satani yanga isabato kugeza ubwo yakwemera guteza abantu ibyorezo nk'uko twabisomye mu nambari ikomeye paje 337 n'imugoroba? Kuki Satani yakwanga isabato kugeza ubwo abaperezida bo mu isi bose bagushwa mu mutego? Kuki Satani yanga isabato kugeza ubwo systeme zo mu isi zose zahagarara agendera isabato? Kuko nibwo twabisomye ariko tubyizeye, biradusaba kugira ngo twimbike natwe tumenye isabato ku murongo urenze ukuntu twigeze tuyumvaho. Imana idufashe tukayumva. Bantu b'Imana, ndi gusenga cyane kugira ngo nituyumvira kuri uyu murongo Imana igiye kutwigishiriza. Ndabizi neza ko amagambo twavugaga ku isabato, cyane ko natwe abenshi abadufata icyo turi kuyivuga tuyivuga nabi. Natwe kenshi hari igihe twumva isabato tukumva ko turi guhatira abantu gukizwa n'imirimo, ariko tugiye kureba isabato yuko isabato irenze ukuntu twigeze tuyiga, irenze ukuntu twigeze tuyumva, irenze ukuntu tujya tuyifata mibereho yacu. Imana ibyumvikanishe mu mutima wa buri muntu wese ukurikiye kino cyigisho. Urufatiro n'uva rumaze gukomera, reka twinjire mu ijambo ry'Imana, kandi iyo maragarita, kandi iyo zahabu, kandi ubwo butunzi buhishwe muri iri jambo ry'Imana, Imana dufashe kugira ngo tuze kubusingira. Abayobora igice cya 9 haranditse ngo nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana. Haleluya. Imana iravuze ngo nuko rero kubw'ibyo, kubw'ibihe, kubw'uko abantu batigeze baruhuka mu mibereho yabo yose, kubw'uko kuva aho Imana yatangirije ubwoko bwayo ikabuhamagara abantu batigeze basobanukirwa n'iby'uburuhukiro, Imana itubwiye yuko yateganyije ubundi buruhukiro mu ijuru. Iravuga ngo nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato. Bana bishyize bavuga ko ari isabato bubikiwe abantu b'Imana. Ubu buruhukiro bavuze ku murongo wa 9 ntabwo ari uburuhukiro bwo mu isi, ahubwo ni uburuhukiro bwo mu ijuru bubikiwe abantu b'Imana. Kubera iki? Nuko twize mu Heburayo igice cya 11 tubwirwa yuko ibyo Imana yabikiye abantu b'Imana batari babihabwa. N'Aburahamu ntabwo bari bahabwa ibyasezeranyijwe. Twese tugomba kuzabibonera icyarimwe. Iki kintu Imana tubikiye tugiye kureba uburyo ari isabato. Ijambo ry'Igiheburayo ryakoreshejwe hano kubera ko Bibiliya isezerano rishya nubwo byanditse mu Kigiriki, ariko igitabo cy'Abaheburayo nyise cyo cyanditswe mu Giheburayo, cyane ko cyari cyanditswe Abaheburayo biyobagizaga bagashaka kwanga kwemera imiburo Imana yatanze ndetse n'umucyo Imana yatanze mu ijambo ryayo. Abaheburayo igice cya 4 umurongo wa 9, ijambo bakoresheje hano ry'Igiheburayo ni ijambo rivuga ngo sabatismos. Uburuhukiro Imana ibikiye abantu bayo mu ijuru bwitwa sabatismos. Byari magambo ni uburuhukiro bwitwa isabato. Reka turebe kuki Imana yafashe ijuru ikarigeranya n'isabato, kubera ko ubwo buruhukiro tuzajyamo Imana tubikiye mu magambo yoroheje kandi yumvikana burimo buravugwa abantu b'Imana bazahabwa n'ijuru, kubera ko abantu bose bapfuye bizeye ibyasezeranywe batari bahabwa, nta kindi kitari ijuru. Iri juru rero nk'igihugu cyasezeranywe, iri juru nk'igihugu cy'uburuhukiro, ijuru nka paradizo y'Imana. Imana tubonye ko yakoresha ijambo ryitwa sabatismos cyangwa se isabato. Ni ukuvuga ngo ijuru ryose Imana yaryise isabato nk'ikimenyetso cyerekana ko ari uburuhukiro cyangwa se ari isezerano ryahawe cyangwa se ritegereje abantu bose b'Imana bagomba kuzahabwa uburuhukiro.
reka tubirebe twifashishije imwe muri za dimension nababwiye. Reka tujye mu byanditswe byera. Ijambo ry'Imana twereka yuko Imana ihamagara Abisirayeli, Imana ibavana muri Egiputa ibajyana mu gihugu cy'i Kanani. Imana yari yarabwiye Abisirayeli yuko izabahereza uburuhukiro. Wesomye ku murongo wa 8 w'iki gice, ndetse muri cyo gice cya 4 berekana uburyo Abisirayeli bagomba kuzaruka bageze mu gihugu cy'i Kanani. Ijambo ry'Imana twereka yuko Kanani ku Bisirayeli bwari uburuhukiro. Kuba bwari uburuhukiro rero murumva yuko byari sabatismos, byari ijuru kuri bo. Cyari igihugu bagomba kurya badahinze. Murabyibuka yuko cyari gitema amata n'ubuki, nk'uko natwe tubwire ko mu ijuru hatema amata n'ubuki. Cyari igihugu cyiza cyane aho abantu bagomba kubyara batababaye. Iyo usomye neza mu ijambo ry'Imana muri Yesaya, Imana ivuga uburyo yari yarabateguriye ibyiza muri Kanani. Nta muntu n'umwe wari kuzasaza muri icyo gihugu. Kuko ijambo ry'Imana rivuga yuko umuntu agomba gupfa akenyutse, yagomba gupfa amaze imyaka myinshi cyane. Murumva yuko Kanani ku Bisirayeli byari ijuru, byari uburuhukiro. Kuba batarabugezemo, murumva yuko igihugu gifatika cy'ibigaragara cyo mu isi, niba cyari ijuru, niba cyari uburuhukiro, niba cyari sabatismos, cyari uburuhukiro ku Bisirayeli, murumva yuko natwe ijuru dutegereje Imana yarigereranyije nk'uburuhukiro, kandi iko jambo ryitwa sabatismos. Murumva yuko mu ijuru twagiye tugiye kuruhuka iki? Isabato. Nabasabye ngo umuntu uri bwumve fondation biraza kumworera kumva kino cyigisho cyose. Igihugu cyangwa se uburuhukiro Imana natwe igiye kuzaduha cyaduteguriye ni isabato. Reka tubirebe dukoshe amasomo y'isezerano rya kera kugira ngo turebe ni iki Imana rero yavuze ku Bisirayeli mu bijyanye n'icyo gihugu bagombaga guhabwa. Abalewi 26:33 handitse ngo icyaranditse ngo turageza ku 35. Namwe nzabatataniriza mu mahanga bakurikirane nkuye nkota. Igihugu cyanyu kizaba amatongo, imidugudu yanyu izaba imisaka. Icyo gihe igihugu kizabona kwishimira amasabato yacyo kikiri amatongo. Namwe mukiri mu gihugu cy'ababisha banyu, ubwo nibwo igihugu kizaruhuka kishimira amasabato yacyo. Kikiri amatongo kizaruhuka, kuruhuka kitajyaga kiruhuka mukikibamo. Iri somo nikiritwereka. Biratwereka yuko Abisirayeli Imana yababwiye yuko bageze mu gihugu cy'isezerano kuba bari gukora ibyaha, bakora ibyangwa n'Uwiteka. Ijambo ry'Imana ryerekana iki? Uwiteka aragaragaza yuko kuba mu gihugu cyasezeranywe byerekana ko kugira ngo icyo gihugu kibe amahoro, icyo gihugu kibe kirimo uburuhukiro, icyo gihugu kibe cyitwa isabato, nuko Abisirayeli bagomba kukibamo. Ubwacyo ni igihugu cy'isezerano, ariko bagomba kukibamo badafite icyaha. Murakurikiye iki somo ry'Abalewi ritubwira? Bagomba kukibamo badafite kurwanya Imana, badafite kwigomeka, bafite kumvira Imana. Kuba baragomba kumvira Imana bari mu gihugu cy'isezerano byari bihwanye no kuba igihugu kiri mu isabato. Isomo sinzi muri kuryumva neza. Reka twongere tuyisome. Kuki Uwiteka azabirukanamo kugira ngo igihugu kigire isabato. Abari mu gihugu cy'isezerano ariko bakora ibyangwa n'Uwiteka, bagomera Uwiteka, banga kumvira Uwiteka, Uwiteka azabavana mu gihugu kugira ngo igihugu kigenze gute? Kiruhuke. Akenshi mu byigisho hari igihe umuntu aba yumva conclusion ari buze gutuma icyisho cyumvikana. Ku bwanjye ndabasaba ngo mwumve introduction, kuko nimwumve introduction muraza guta mwumva icyigisho cyose neza. Bayiri umuntu nibuze kumva tugitangira, nkuko nababwiye ngo twikuremo ibindi byose twarikize nitubyikuramo bete bitworohera kumva icyigisho ku murongo Imana ifuza ko tubyumviramo. Twatangiye tubona ko hari uburuhukiro Imana yageneye abantu, kandi aba bantu baza banyuze muri byo mabaro mwinshi tarigeze kubaho ibyo twari tugize nimugoroba. Ubu turi mu gihe gito cy'ubabaro, ariko tugiye kuzija mu gihe cy'akaga gashishana katigeze kabaho. Ako kaga abantu bazabasha kukatsinda bakakarokoka, bazinjira mu cyitwa uburuhukiro. Ijambo ry'Imana tubonye neza yuko Abisirayeli bavanga muri Egiputa bajyanwa i Kanani cyari igishushanyo cy'uburyo twe tugomba kuvanwa mu isi tukajyanwa mu ijuru, cyatuvana mu bya tujya mu gukiranuka. Ariko dufashe imvugo shusho yo kuvanwa mu isi tujya mu ijuru, ijambo ry'Imana twereke yuko ku Bisirayeli igihugu cy'i Kanani cyari sabatismos, cyari uburuhukiro. Niyo mpamvu ku murongo wa 8 w'Abaheburayo igice cya 4 avuga ko bagombaga kuruhukira i Kanani, ariko ku bw'ikosa Yesu yakoze byatumye bataruhuka. Ijambo ry'Imana twetse mu Balewi igice cya 26 yuko Abisirayeli bo bari kuba bari mu gihugu bagakora ibyangwa n'Uwiteka, igihugu ntabwo cyari kuba kiruhutse. Imana rero izakora iki? Izavana Abisirayeli bigomeka ibavane mu gihugu cy'i Kanani bakivemo, kugira ngo Kanani cya gihugu cy'Imana kigeze gute? Kibone uburuhukiro, kibone icyitwa amasabato. Kandi ayo masabato cyangwa ubwo buruhukiro igihugu cyaba cyubufite, ariko abigomeka abanga Imana batagenje gute? Batakirimo. Reka twongere dusome. Namwe nzabatataniza amahanga mbakurikirane nkuye inkota. Igihugu cyanyu kizaba amatongo, imidugudu yanyu izaba imisaka. Icyo gihugu kizabona kwishimira amasabato yacyo. Murumva ko igihugu gikeneye kugira isabato cyangwa uburuhukiro kikiri amatongo. Namwe mukiri mu gihugu cy'ababisha banyu, ubwo nibwo igihugu kizaruhuka kishimira amasabato yacyo kikiri amatongo.
kizaruhuka, kuruhuka kitajyaga kiruhuka mu kibamo. Murabona yuko igihugu cyabagiraga isabato ari uko n'abakirimo bumvira Imana. Ariko kuba abantu baba mu gihugu cyitwa uburuhukiro ariko barwanya Imana, ntabwo Imana yakwemera abantu bameze gutyo ko baba mu gihugu nk'icyo. Ahubwo Imana icyo yakora ni iki? Ni uko Imana izavana abatumvira muri icyo gihugu bagende. Ibyo ngibyo Imana yabikoze ubwo Abisirayeli Imana yabavanaga i Kanani ikabatataniza i Babuloni ndetse no mu bindi bihugu, kugira ngo igihugu cy'i Kanani gisigare ari amatongo. Imana yemera ko cyari amatongo, ariko ayo matongo byari bihwanye n'ikiruhuko. Igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya 14 na 5 na 6 turi kwibaza ngo ni ukubera iki intambara iheruka igomba gushingira ku isabato? Ni ukubera icyo tuvuze isabato abantu batavuga ngo amategeko y'Imana yakuweho? Ni ukubera icyo yavuzwe isabato n'abadivati bavuga bati mwe gushyiraho abantu ho imiruho, mwe gushaka gutsindisha abantu n'imirimo, mwe gushaka kwereka abantu ko bagomba gukizwa n'imirimo? Amategeko y'Imana ni umuvumo. Amategeko niyo avuga yuko ari umutwaro ku bantu. Natwe tujye tubivuga na Mukanyara watanze inyunganizi. Ariko muhumure, iki cyigisho Imana idufasha kugira ngo gikureho iyo myumvire yose. Baranditse ngo kandi yubaka i Buyuda imidugudu igoswe n'inkike, kuko ari igihugu cyari gituje, kandi muri iyo myaka nta ntambara yarwanye, kuko Uwiteka yari yamuhaye ihumure. Yari yarabwiye Abayuda ati nimuze twubake iyi midugudu tuyigotesha inkike z'amabuye, kuko dushatse Uwiteka Imana yacu, turayishatse nayo iduhaye ihumure impande zose. Nuko bubaka bafite amahoro. Mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma baratwereka Abisirayeli bari kubaka. Ijambo ry'Imana ratwereka yuko bagomba kubaka batuje. Mu yandi magambo, kugira ngo igihugu kibe gifite ihumure gituje, nuko kitagomba kuba kirimo intambara. Twabonye kugira ngo igihugu kibe kiri mu isabato cyangwa se igihugu kibe kiri mu buruhukiro, cyagomba kuba gifite iki kintu cya mbere, nuko abari muri icyo gihugu batagomba kuba bafite kwigomeka cyangwa se kurwanya Imana. Icya kabiri tubonye muri no somo ryo mu gitabo cya kabiri cyo ku ngoma 14:5-6, nuko iki gihugu cyagombaga kuba kirimo abantu badafite intambara. Nusoma muri Bibiliya y'Icyongereza muri 2 Chronicles igice cya 14:6-7, honiko amasomo ntago bihura. Haranditse ngo and he built fences city in Judah for the land had rest. Ko igihugu cyari gituje, twe n'ibyo mvugo yakoreshejwe, ariko ko Bibiliya y'Icyongereza King James baravuze ngo ko igihugu cyari gifite uburuhukiro. Reka dukurikiye turebe igihugu kiba kiruhutse ryari, dushingiye ku masomo tumaze kubona. Somo rya mbere twabonye mu Balewi byatweretse yuko igihugu kiba gituje iyo abakirimo bafite kumvira Imana. Icyo gihe igihugu kiba gituje, kiba kimeze neza. Igitabo cya kabiri cyo ku ngoma tubonye yuko igihugu kiba gituje cyangwa kiba kiri mu isabato ryari iyo abakirimo batari mu ntambara, cyangwa se iyo nta ntambara zihari. Icya gatatu ni uko igihugu kigira ituze cyangwa kigira isabato iyo abakirimo bumvira Imana. N'ubu naho bitaniye ibyo twari tumaze kubona. Igitabo cya kabiri cyo ku ngoma igice cya 36 umurongo wa 20 ndetse na 21. Igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma 2 Chronicles chapter 36 verse 20-21 haranditse ngo abacitse ku icumu rya Nebukadinezari abajyana i Babuloni bahinduka imbata ze n'iz'abahungu be kugeza ku ngoma z'abami b'Ubuperesi. Nibyo tumaze igihe kirekire twiga mu byigisho byinshi byo kwisabato. Bisobanurwa ngo kugeza ubwo igihugu kizaba cyishimira amasabato yacyo. Ngo ijambo Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Yeremiya ribe risohoye, kuko iminsi yose cyabereye umusaka cyajirije isabato, kimara imyaka irenga 70. Imyaka 70 Abisirayeli bamaze bari i Babuloni, ndetse igihugu nta muntu n'umwe ukirimo. Ijambo ry'Imana riratwereka yuko bishatse kuvuga iki? Bishatse kwerekana ko igihugu cyari kiri mu isabato. Niko ijambo ryanditse mu gitabo cya kabiri cyo ku ngoma 36 umurongo wa 20 ndetse na 21. Muri kureba uburyo igihugu kibasha kuba kiri mu mwanya witwa isabato. Ibi bintu tumaze kwiga rero, cyangwa se urufatiro tumaze gushyiraho, bigiye kutweza guta twumva neza icyo iki cyigisho kigendereye. Bigiye kutworoheza guta twumva kuki Satani yanga isabato. Tugiye kureba ijambo ry'Imana bigiye kutwereka. Ijuru rizitwa isabato cyangwa se sabatismos cyangwa se ikiruhuko, cyangwa Imana yari gishe uburuhukiro nk'uko twabibonye mu ijambo ry'Imana, kuko mu gihe tuzajya mu ijuru nta kwigomeka kuzaba kugihari. Amen. Nta muntu n'umwe uzajya mu ijuru agifite kwigomeka mu mutima we. Mu gihe cyose Imana ikivuga A, umuntu akigomeka akavuga B, uwo muntu ni ikimenyetso cy'uko atazajya mu ijuru. Mu gihe cyose ijambo ry'Imana rivuga ngo iyi niyo nzira, umuntu akigomeka akavuga ati ibintu ndabona bitumvikana, ibintu ndabona. Mu gihe cyose ijambo ry'Imana umuntu akirwana n'ijambo ry'Imana, uwo muntu nta buruhukiro afite mu gihugu kizaza. Mu gihe cyose umuntu afite kumvira ibyo Imana ivuga, ari kure cyane ya sabatismos, ari kure cyane y'uburuhukiro Imana yageneye abayizera. Ijambo ry'Imana rero ni uburuhukiro. Ntabwo uburuhukiro Imana iri kuvuga
ari uburuhukiro bw'ahazaza gusa, ahubwo tugiye kureba uburyo ari uburuhukiro bwatangiranye na kera cyane, ndetse bukaba n'uburuhukiro bw'uyu munsi, akaba nabwo buruhukiro bugomba gukomereza no mu ijuru. Ku ijambo ry'Imana tugiye ko impanuka ari ejo n'uyu munsi ni kuzahora n'iteka ryose, ntabwo Imana ihinduka. Haleluya. Ijambo ry'Imana niba tubonye iby'uburuhukiro, niba tubwumvise neza umurongo w'igihugu ukuntu cyagomba kuba kiri mu buruhukiro, cyagomba kiri mu cyitwa isabato, reka turebe uburyo uburuhukiro bwatangiye na kera cyane. Uburuhukiro bwatangiye na kera cyane, tukaba tumaze kubona yuko igihugu kugira ngo kibe kiri mu isabato kigomba kuba gifite ibintu bitatu. Ikintu cya mbere ni uko igihugu kiri mu isabato ni uko kigomba kuba abakirimo batigomeka, ibyo tukabisomye mu ijambo ry'Imana mu Balewi. Icya kabiri ni uko abakirimo bagomba kuba badari mu ntambara, ibyo tukabisomye neza mu gitabo cy'ibyo ku ngoma igice cya kabiri. Icya gatatu ni uko abakirimo bagomba kuba bumvira Imana, ibyo tukabisomye neza mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma. None reka turebe niba ijuru ryariswe igihugu mu Baheburayo igice cya 9, kandi tukaba tubonye yuko atari uburuhukiro gusa bw'ahazaza, ahubwo bwari n'uburuhukiro bw'ahashize. Mu buruhukiro bw'ahashize mu ijuru haba harabonetse umuntu wigometse akazana intambara kandi akanga kumvira Imana. Ninde wigometse akanga Imana, akazana intambara akanga no kumvira Imana? Ibyo bintu bitatu byose, izo character zose ninde zihuriyeho? Ni Satani. Ijambo ry'Imana murabona yuko twereka yuko Satani ari we Lusuferi mu ijuru, afite izi character zose, ahurije hamwe ibintu byose uko ari bitatu byo kwigomeka ndetse no kurwanya Imana. Mu ijuru Satani yarwanyije Imana, mu ijuru Satani yanze kumvira Imana, mu ijuru Satani yigometse ku Mana, mu ijuru Satani yazanye intambara, nk'uko mu Byahishuriwe cya 12:7 yatubwira. Satani yigometse ku Mana, yego. Kandi mwabonye ko igihugu kugira ngo kigire uburuhukiro, abakigometsemo bagomba kugenza gute? Bagomba kuvanwamo. Kugira ngo igihugu kigire isabato, kugira ngo igihugu kigire uburuhukiro, nuko abigometse muri cyo ubwaco ni uburuhukiro. Ariko kugira ngo kigire uburuhukiro ibyigomeke bitakirimo, nuko abigometse muri cyo bagomba kugenza gute? Kuvanwa muri cyo gihugu. Icya kabiri nuko abazana intambara muri cyo gihugu bagomba kukivanwamo, kugira ngo igihugu kigomba kuba amahoro kitarimo intambara. Abazanye intambara muri cyo ntibagomba kwemererwa. Ibyo bintu byose izo characters, kandi abatumvira Imana ntibagomba kwemererwa kuba mu gihugu cy'isezerano. Niyo mpamvu ibyo bintu bitatu byose birahurira no kuri Satani, igikorwa yakoze mu ijuru. Sofa murakurikiye bantu b'Imana, murareba ko Satani mu ijuru akiri Lusuferi, murabona ukuntu ibi bintu bitatu byose yazanye kwigomeka mu ijuru. Kandi mu gitabo cy'Abalewi batubwiye yuko Imana izemera gufata abantu nubwo bari abantu bayo, ibavane mu gihugu kugira ngo icyo gihugu kibe sabatismos, kibe uburuhukiro, kibe isabato. Abakirimo bazakivanwamo kugira ngo igihugu kigire isabato, nubwo abantu bari bemerewe kucyo batagenje gute batakirimo. Ese ubundi kambabaza, niba igihugu kigomba kuba amahoro kitarimo ibyigomeke, igihugu kikaba amahoro kitarimo intambara, igihugu kikaba amahoro kitarimo abatumvira, Satani akaba yarigometse mu ijuru, Satani akaza intambara mu ijuru, Satani akanga kumvira Imana, ubwo Satani murumva yarishiriye itegeko. Satani mu ijuru itegeko ry'isabato. Kubera iki? Isabato ni uburuhukiro. Satani itegeko yishe n'itegeko rya kane, kubera ko ijuru rigomba kuba igihugu kibamo abagenza gute? Abumvira, abatigomeka, abataza intambara kandi abumvira. Satani mu ijuru itegeko yishe n'itegeko ry'isabato. Reka nongere subira inyuma kugira ngo byumvikane neza. Mwabonye yuko kugira ngo ijuru ryitwe isabato mu Baheburayo igice cya 9, nuko igihugu cy'isezerano cyiswe isabato, sabatismos. Kandi kabiri, iki gihugu ijambo ry'Imana ryatweretse yuko iki gihugu tugiye mu isezerano rya kera, iki gihugu gishangwa n'igihugu cy'i Kanani, aho abantu bagomba kukiba batigomeka. Imana ikemera yuko aho kugira ngo bigomeke bari mu gihugu cyacu cy'isezerano, Imana yafata ibyigomeke ikagenza gute? Ikabivanamo, igihugu kitwa yuko kiri mu buruhukiro, ibyigomeke bitagenje gute? Bitakirimo. Kabiri, mu gitabo cya kabiri cyo ku ngoma, abantu bazana intambara zo kubaka igihugu, Imana yakwemera yuko batahaba, igihugu kikubakwa mu mahoro cyangwa se mu buruhukiro. Abantu bose bafite imyumvire yazana intambara batagenje gute? Batakirimo. Cya gatatu, Imana yemeye yuko abantu bajyanwa mu bunyage imyaka 70, kandi ari ubwoko bw'Imana kuko kwanga kumvira Imana, kubera ko igihugu cy'isezerano kigomba kubabwamo n'abagenza gute? N'abumvira. Satani mu ijuru yigometse ku buyobozi bw'Imana. Satani mu ijuru yanze kumvira Imana. Satani mu ijuru yarwanyije Imana. Murabizi Byahishuriwe 12:7. Ijambo ry'Imana rishingiye kuri ibyo bintu bitatu byose biratwereka ko Satani yishe itegeko ry'isabato mu ijuru. Ibintu murabyumvise neza? Ko nitubyumva duhereye aho ngaho, biraza kutworohera kumva impamvu ki Harimagidoni n'ubundi ishingiye ku munsi w'isabato, n'ubundi ishingiye ku kuzana abami bo mu isi yose, inyamaswa, ikiyoka, igishushanyo cy'inyamaswa, byose biri kwihuriza kurwanya umunsi ukomeye w'Imana ishobora byose.
mbere y'itangiriro mu ijuru tubonye ko satani yarigometse, yego yarigometse. Satani mu ijuru yaba yaranze kumvira Imana, yego. Kubera iki? Imana yaravugaga ngo abantu bumvira Imana, abamarayika bose bakagenza gute? Bakumvira. Ariko Satani katujya muri Ezekiel 28 biraza kutwera kumva uburyo Satani yishe itegeko ry'isabato. Ezekiel 28:15-16 atubwira ibya Lusiferi akiri mu ijuru, yanditsemo wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose, uhereye umunsi waremeweho kugeza igihe wabonetswemo gukiranirwa, wuzuyemo urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi bugutera gucumura. Nicyo cyatumye nkwirukana nk'uwanduye, nkagukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye wa mukerubi utwikira we. Ngukura hehe? Ngukura hagati y'amabuye yaka umuriro. Ngukura hagati y'iki? Lusiferi aciye mu ijuru yaratuye he? Yaratuye hagati y'amabuye yaka umuriro. Murabibona? Hagati ku musozi wera. Reka dusubire muri Ezekiel 28:15. Ngukura hagati ya mabuye yaka umuriro. 16 watunganye bihebuje mu nzira zose, were ku munsi waremewe kugeza igihe wabonetswemo gukiranirwa, wuzuyemo urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi bugutera gucumura. Nicyo cyatumye nkwirukana nk'uwanduye, nkagukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye. Umusozi w'Imana murabyuka ko twabonye ni congregation, uguriza abantu bamwe. Narakurimbuye wa mukero butwikira, ngukura hagati y'amabuye yaka umuriro. Hagati y'amabuye habaga iki? Reka tubane turebe ubundi hagati y'amabuye habaga iki. Tubashe turebe itegeko Satani yishe. Hagati y'amabuye habaga iki? Intambara ikomeye ntoya, page 312 aranditse ngo hagati mu mategeko 10 hari itegeko rya 4. Twabonye ko Satani mu ijuru yishe itegeko ry'isabato. Turimo tureba ibintu bitandukanye biri butwumvisha neza ingingo. Nitumara kuyumva isabato turayumvira ku wundi murongo ukomeye cyane, kandi turayumvira muri dimension Imana ifuza ko twumva. Intambara ikomeye page 312 hagati mu mategeko 10 hari itegeko rya 4 nkuko ryari ryarazwe n'ubundi mbere ngo wiki kwezi umunsi w'isabato. Murabona yuko Satani mu ijuru yabaga mu isabato. Hano murahumvise yabaga hagati y'amabuye yaka umuriro, kandi hagati y'amabuye yaka umuriro tubonye yuko mu ntambara ikomeye hagati y'amategeko 10 hari harimo iki? Isabato. Reka turebe isomo rimwe ridufasha kubyumva neza. Igitabo cyo gutegeka kwa 2 igice cya 33 umurongo wa 1 n'uwa 2. Deuteronomy chapter 33 verse 1 and 2. Deuteronomy 33 verset 1 à verset 2. Ndabiswara abantu bari mu Faransa badukurikiye banyandikiye Vestine n'abandi. Iraranditse ngo uyu niwo mugisha Mose umuntu w'Imana yahesheje Abisirayeli agiye gupfa, ati Uwiteka yaturutse kuri Sinayi, yabarasiye aturutse kuri Seyiri, yabaviriye atungutse ku musozi wa Parani, ava hagati mubera inzovu nyinshi, iburyo bwe haturuka iki? Umuriro w'amategeko ye arawuboherereza. Lusiferi twasomye muri Ezekiel, dusubire inyuma. Muri Ezekiel batubwiye ko yabaga he? Yabaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Kandi tubonye ko Imana ijya gutanga amategeko, Bibiliya ikoresha imvugo shusho yuko amategeko ari amategeko y'iki? Y'umuriro, umuriro w'amategeko. Kuvuga ko ari umuriro w'amategeko si uko amategeko atwika abantu, ahubwo ni ko ari amategeko y'urukundo. Indirimbo ya Salomo igice cya 8:6 yaranditse ngo unshyira mu gituza cyawe mbere ikimenyetso, mbere kuboko kwawe, kuko urukundo rukomeye nk'urupfu, kandi ifuwe nirigondeka ni nk'imva ibirimo ibyarwa by'urukundo, ni nk'iby'umuriro. Ni umuriro rwose w'Uwiteka. Ubwo mu yandi magambo, amategeko y'Uwiteka ni umuriro, bivuga ngo ni amategeko y'urukundo. Hagati muri ayo mategeko y'umuriro cyangwa hagati muri ayo mategeko y'urukundo harimo icyitwa isabato. Lusiferi yagendagendaga mu isabato. Lusiferi acyumva urukundo rw'Imana yabaga mu buruhukiro bw'Imana. Lusiferi na kimwe cya gatatu cy'abamarayika Imana yaravugaga bakumva. Murakurikiye uburyo duconnectinze aya masomo? Zinashikanye ko Imana iri bubyumvikanisha. Ezekiel 28 Lusiferi yagendagendaga hagati y'amabuye y'umuriro. Amabuye y'umuriro bari bisaba bidusobanurira mu gutegeka kwa 3:3 yuko hagati y'umuriro ni umuriro w'amategeko y'Uwiteka. Kandi mu ntambara ikomeye page 312 babitubwiye yuko hagati mu mategeko habagamo iki? Isabato. Isabato ntabwo ari itegeko ry'agahano, ntabwo ari isabato ryo kutubuza ibyo dushaka, ahubwo ni itegeko ry'urukundo. Lusiferi rero mu ijuru yabaga mu rukundo rw'Imana, yabaga mu ruhukiro bw'Imana, kugeza ubwo yatangiye kwigomeka, akazana intambara, akazana kwanga kumvira Imana. Yandi magambo, yanze urukundo rw'Imana, yanze uruhukiro bw'Imana, yanze umuriro w'Uwiteka. Ijambo ry'Imana tuvuga ko Imana ni umuriro ukongora. Kuvuga ko Imana ni umuriro ukongora bivuze ko Imana ifite urukundo rwinshi cyane, urukundo rutagereranywa. Kubahiriza isabato rero ni ukugaragaza Imana ko turi mu rukundo nayo. Amen. Kumvira amategeko y'Imana ni ukwerekana ko umuntu ari mu rukundo n'Imana, ni ukwerekana ko umuntu ari mu buruhukiro bw'Imana. Abamarayika mu ijuru ntabwo Satani yababwiye ngo nimuze mu bamarayika nzaba Satani ngo abamarayika bahite bava mu ijuru. Oya, ahubwo Satani urabizi ko muri Yesaya 14 Satani yababwiye ngo ngiye kubereka uburyo
twaba nk'isumba byose ariko amategeko y'Imana atabigize n'iki uruhare. Nibwo buryo Satani yabeshye abamarayika. Kimwe cya gatatu cy'abamarayika baragwa kubera ko Satani yaberetse ko hari ubundi buryo bwo kuba intungane, hari ubundi buryo bwo kuba nk'Imana, hari ubundi buryo bwo kuba umukristo ariko utumviye amategeko y'Imana. Ubundi abamarayika bumviraga amategeko y'Imana. Abamarayika baga mu isabato y'Imana kubera icyo baga mu buryo bw'Imana. Ko mu ruhukiro bisobanuye iki? Bisobanuye yuko Imana yaravugaga bakumvira. Kumvira Imana bisobanuye kuba mu ruhukiro bw'Imana. Imana ikavuga nawe ukagenza gute? Ukemera. Ukagenza gute? Ugashyira mu bikorwa ibyo Imana ishaka. None ni gute ijuru ryongeye guhinduka isabato rero? Reka turebe. Tubonye yuko mu ijuru hari isabato koko. Turabibonye ko Satani yagendagendaga hagati y'amabuye yakumurira. Amabuye yakumurira twabonye ko n'amategeko y'Imana kandi hagati muri n'isabato. Ariko burukiro bw'Imana. None ijuru ryongeye guhinduka isabato gute? Reka dusubire kuri rya somo twatangiriye. Abalewi 26:3-5. Leviticus chapter 26 verse 33 to 35. Levitique chapitre 26 verset 33 verset 35. Haranditse ngo namwe nzabatataniriza mu mahanga bakurikirane nk'uyu inkota. Igihugu cyanyu kizaba amatongo, imidugudu yanyu izaba imisaka. Icyo gihe igihugu kizabona kwishimira amasabato yacyo kikiri amatongo, namwe mukiri mu gihugu cy'ababisha banyu. Ubwo nibwo igihugu kizaruhuka kikishimira amasabato yacyo kikiri amatongo, kizaruhuka kuruhuka kitajyaga kiruhuka mukikirimo. Kambabaza, Rusufero atangiye kwigomeka, mu ijuru hatangiye kuboneka intambara, mu ijuru hari hakiri uburuhukiro cyangwa hari habaye akaduruvana? Kugira ngo ijuru ribone uburuhukiro, kugira ngo ijuru ribone isabato, kugira ngo ijuru ribone kwishimira amasabato yaryo. Ko murabizi ko muri Yesaya tubwira ko mu ijuru tuzatuba ku isabato imwe tugere ku indi sabato. Ngiye ngo isomo ryo naryo rataryumvikana. Kugira ngo mu ijuru haboneke isabato ihoraho, isabato imwe isimbuye indi sabato, isabato imwe isimbuye indi sabato, nuko Imana yagombaga kwirukana nde? Yagombaga kwirukana uwigometse n'abigometse bakavanwa mu ijuru kugira ngo ijuru ribone kwishimira uburuhukiro, abigomeke n'ibyigomeke batagenje gute? Bataririmo. Iri somo ryo muri Balewi 26 tweka ko Imana yagombaga kwapplika iyi principe ikirukana Satani mu ijuru ikamuvana mu ijuru kugira ngo hongere kuboneka uburuhukiro. Kwigomeka, intambara, kutumvira Imana, ababifite mu mitima bose bamaze kuvanwa mu ijuru, ijuru ryongeye kwishimira uburuhukiro. Byarishimye, ntabwo ryishimye ko abo ngabo bavuyemo, ahubwo ryishimiye yuko abazanaga uwo mwuka wo kugira ngo hataboneka uburuhukiro yuko bavanywemo. Murabona impamvu ki Satani yanga isabato? Nuko isabato imwibutsa aho yagejeje gute? Aho yahoze. Isabato iributsa Satani origine, iramwibutsa intandaro y'icyaha cye, iramwibutsa ibintu byatangiriye mu mutima we, uburyo byatangiye. Isabato yibutsa Satani ibyo bintu. Murebe impamvu ki Satani yanga isabato kugeza ubwo yakwemera gukongeza isi yose ikajya mu ntambara ikomeye kurwanya umunsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Abarwanya isabato kugeza ubwo batakira abo hanze gusa, ahubwo natwe imbere abo muri twe n'Abadventiste nyirizina. Tutangiye kubona impamvu ki Satani yanga isabato urunuka. Murabona ko isabato irenze umunsi wa karindwi nk'uko tubivuga, ahubwo yagutse cyane. Satani yayobeje abamarayika gute? Kugira ngo turebe ukuntu natwe abasha kutuyobya, ukuntu Satani abasha kuyobya isi yose, atari abagatika n'abarokore n'abandi bantu bose. Twebwe Abadventiste Satani abasha kutuyobya gute? Kubijyanye n'isabato biroroshye cyane. Muri Yesaya 14 Satani yaravuze ngo mu mutima we yaribwiye ati nzazamuka nzamu ntebe yanjye isubye z'ijuru kandi nzamera nk'isumba byose. Kumera nk'isumba byose kandi yigometse ku Mana, kumera nk'isumba byose kandi atari kumvira isumba byose, kumera nk'isumba byose kandi arwanya Imana. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko yashakaga kumera nk'Imana atumviye Imana. Ibyo bintu byitwa self righteousness. Ni ukwitsindishiriza, ni ukwiyeza, ni ukuvuga ngo njyewe ndi umwere nubwo bwose nari kumvira Imana, njyewe ndi intungane nubwo bwose kumvira Imana nabasha kubikora. Murumva ubwo Satani yagusha abamarayika mu ijuru, yarababwiye ngo twamera nk'isumba byose ariko tutacyumvira ibyisumba byose genza gute? Tubwire. Ibintu byitwa kwitsindishiriza ndetse no kwiyeza. Kubera iki? Muribuka Abisirayeli bari mu rugendo rugana i Kanani, Kora, Datani na Biramu bigomeka. Muribuka yuko mu gitabo cyo kubara 16 baravuze ngo iterano ry'Abisirayeli bose nabera. Ibaza abantu bari gusenga ibigirwamana, abantu bagomba kujya gusambanira ku rugabano rw'i Kanani, abantu banze manu, abantu bari kuvuga ati iyo mitsima turayihaze, nta byo kurya dufite kereka manu gusa, iyo mitsima ishaje nako bayitaga. Murabona yuko nubundi ubwo bwigomeke bwo kuvuga ngo abantu nabera bakishyiraho standard yabo itandukanye na standard Imana yashyizeho, nicyo kintu gikomeye Satani yayobeje abamarayika mu ijuru kandi anagikomereza hano mu isi kugira ngo ayobye abantu. Satani kuza kuyobya abantu nta kindi nuko nubundi nabone yagombaga kuza kubwira abantu yuko bagomba kubaho batumvira Imana. Ko umuntu atumvira Imana kandi akomeza kumva ko ari umuntu w'Imana. Uyu munsi icyo kibwiriza kirabwirizwa cyane yuko tubasha kuba intungane tutumvira Imana.
tujya dutandukanya amategeko y'Imana no gukiranuka kwa Kristo. Ibibwiriza byose naho ngaho biri, kandi tukibwira ko ari ubwo turi murongo mwiza cyane ukitwa kubwiriza gutsindishirizwa kuzima. Tuba turimo turabwiriza imvugo ya Satani tubizi cyangwa tutabizi, ntawe ndi gucira urubanza, ariko ndabizi neza ko nk'uko abamarayika babibejwe batabizi, kuko bamenya yuko bazaba abadayimoni, mpamya nasikanya ko batari bwemere ikibwiriza cya Satani, ariko kuvuga reka twigumire hano. Abamarayika iyo bamenya yuko ikibwiriza cya Satani ariko babwiriza kizatuma bakora ibyo barimo barakora uyu munsi, ndabizi neza ko mu ijuru bari kuvuga ati twigumire mu buruhukiro bw'Imana. Satani yarwanyije Imana rero, ayirwanyiza ku musozi w'iteraniro nk'uko twabyize ejo, ndetse nk'uko muri Yesaya 14:13 bivuga. Umusozi w'iteraniro ni Mohed. Satani arimo arahuriza abantu bose kugira ngo baze barwanye Imana. Satani ari guhuriza abantu ku musozi w'iteraniro kugira ngo barwanye Imana, kandi nta kindi Satani ashaka gukuraho sabatismos, ashaka gukuraho bwa buruhukiro, ashaka gukuraho ukuntu ijuru ryari ruhutse. Mu ijuru Satani ashaka gukuraho isabato, uko twayibonye, ashaka gukuraho uburuhukiro, ashaka gukuraho harmony, ashaka gukuraho imyumvire myiza yari hagati y'Imana n'abamarayika, ishingiye kumvira Imana, kutigomeka ku byo Imana yavuze, ishingiye kugendera ku byo Imana ishaka. Amaze kuza mu isi byagenze gute? Mu itangice cya mbere ndetse mu gice cya kabiri tubona yuko mu itangice cya mbere, kuva mu itangice cya mbere, Imana ibintu byose yaremaga, Imana yabonaga ari byiza. Murabyibuka umunsi wa mbere Imana irabibona ni byiza, umunsi wa kabiri Imana irabibona ni byiza, umunsi wa gatatu Imana irabibona ni byiza, umunsi wa kane kujya kwa gatandatu Imana irangije iravuga iti ibintu byose ni byiza, reka noneho nshyireho isabato. Imana itanga isabato. Itangiriro 2:1-3, ijuru n'isi n'ibyo byose birangiza kuremwa. Ku munsi wa karindwi Imana irangiza imirimo yakoze yose. Iruka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yakoze yose, Imana iha umugisha umunsi wa karindwi, iraweza ko ariwo Imana yarukiyemo imirimo yakoze yose. Imana irangije iha Adamu iki? Adamu ikintu cya mbere yahawe n'Imana, kuko Adamu yaremwe ku munsi wa gatandatu nimugoroba, ibindi bintu byose byari byiza. Ku munsi wa karindwi Imana ikintu yise Adamu ni iki? Impano ya mbere Adamu yahawe ni iki? Isabato. Adamu ikintu cya mbere yahawe ni isabato. Bishaka kutwereka iki? None ko Imana yahaye Adamu isabato, reka twongere twibuke, kugira ngo igihugu kibe uburuhukiro, kugira ngo igihugu cyitwe ko kiri mu isabato, nuko kigomba kuba gifite ibintu bingahe? Bitatu. Murabyibuka? Nta kwigomeka, nta kuzana intambara, kandi ugomba kumvira. Murabyibuka? None Imana imaze kurema Adamu isimwezi isabato kugira ngo imubwire iki? Kugira ngo imubwire ngo Adamu, ibyaremwe byose biranyumvira. Ibyaremwe byose ku munsi wa mbere byigometse ku Mana. Ibyaremwe byose Imana yaremye byayigometseho. Iby'Imana yaremye byayigometseho ku munsi wa mbere? Oya. Ku munsi wa kabiri, ku wa gatatu kujya ku wa gatandatu birigomeka? Oya. Imana ihaye Adamu isabato kugira ngo imubwire yuko ibindi bintu byose nibyigomeka, na Adamu ntabwo agomba kugenza gute? Kwigomeka. Cya kabiri, ibintu byose Imana yarabiremye bikora nk'uko Imana yabiremye. Izuba nta gihe na kimwe yarasira iburengerazuba. Hari igihe na kimwe izuba ryari ryarasira iburengerazuba? Oya. Ibyo bishaka kutwereka iki? Imana yashaka kwerekana yuko ibyaremwe byose byumvira Imana. Imana yashaka kwereka Adamu ngo kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa karindwi ugomba nawe kubaho iteka ukora iki? Ibyiza gusa. Ntabwo ugomba kujya ku munsi wa karindwi gusa, ahubwo ugomba kujya mu munsi wa karindwi n'ubundi unyereka yuko umaze icyumweru cyose ukora ibyiza, unyumvira, ubana nanjye, ugendera ku byo nagenje gute nashyizeho, kuko ubwo nibwo buruhukiro ufite muri wowe. Impamvu Imana yahaye Adamu isabato. Impamvu ya kabiri nuko ibyaremwe byari ikibwiriza kuri Adamu, ariko no kuri Satani. Kivuta Satani yuko we yacumuye ku Uwiteka, kugira ngo Imana ibwire Adamu iti hari undi muntu wananiwe kunyumvira, wigometse. Uwo muntu niwumvira isabato ukabaho mu buruhukiro, wemerewe kubaho mu buruhukiro bwanjye, uwo muntu uzaba ugaragaje yuko ibyamunaniye wowe ubasha kugenza gutya. Ushobora kandi uri umuntu wambaye umubiri n'amaraso. Satani niyo mpamvu yanga isabato. Satani aza kurwanya Adamu agendere kugira ngo n'ubundi akureho isabato. Ibyaremwe byose byumviraga Imana, nicyo cyari kibwiriza cy'isabato kuri Adamu. Nta myigaragambyo yari ihari mu byaremwe, nta ntambara yari ihari, kandi Imana yahaye Adamu isabato kugira ngo Ezekiel 20:12, Ezekiel 20:12 yanditse ngo iki? Nuko mbahana amasabato yanjye kugira ngo umenye yuko ndi Uwiteka Imana igenza gute? Ibeze. Imana yahaye Adamu isabato kugira ngo imubwire ko atagomba kwitsindishiriza, atagomba kwiyeza nk'uko Satani aricyo cyari mu mutima we. Nzaba nk'isumba byose ariko ntumvira Imana. Nzaba nk'isumba byose ariko nigaragambya ku Mana. Nzaba nk'isumba byose amategeko y'Imana atambwira uko ngomba kubaho.
mwari muzi ko amategeko y'Imana yose kuva ku rya mbere kugera ku rya nyuma agendere kwigisha isabato? Reka tubirebe. Amategeko y'Imana agendereye kwigisha isabato. Reka tubirebe ni gute. Amategeko 8, amategeko 10 y'Imana yose atangira ngo ntukagenze gute? Ntugakore. Ntugakore bisobanuye ngo ugenze gute? Umuntu akubwiye ngo ntukore, abakubwiye ngo ugenze gute? Umuntu yakubwiye ngo ntukore, abakubwiye ngo ugenze gute? Abakubwiye ngo uruhuke. Kandi kuruhuka bisobanuye iki? Kuruhuka bisobanuye iki? Bisobanuye isabato. Mwabonye ko amategeko 8 yose iyo avuze ngo ntugakore, mu yandi magambo bavuga ngo ujye mu ki? Ujye mu isabato, uruhuke. Murabona yuko isabato atari itegeko ry'imirimo, ahubwo ari itegeko ry'ikiruhuko. Murabona ko isabato atari itegeko ribwira abantu gukizwa n'imirimo, ahubwo ari itegeko ribwira abantu gutsinishwa n'ubuntu kubwo kwizera. Nababwiye ngo biradusaba kumvira ijambo ry'Imana muri za dimension zitandukanye. Hahiriwe umuntu uri kubyumvira ku murongo Imana iri kubitubwiriramo. Bavandimwe banjye, isabato Imana yatanze ni ijambo rikomeye cyane. Kuba Imana yarahaye Adamu isabato, Itangiriro 15, Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri ya ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Reka iri somo turihuze na Ezekiel 20:13. Lusiferi yabaga hehe mu ijuru? Twabonye yuko yabaga hagati y'amategeko y'Imana, yabaga mu isabato y'Imana. Ariko reka twongere tuzamuke no tujye ku isomo ryo muri Edeni. Edeni reka turebe muri za dimension zitandukanye. Reka dusome muri Ezekiel 20:13. Wahoze muri Edeni ya ngobyi y'Imana. Mwana Lusiferi yabaga hehe? Ubwo no kuvuga ngo Imana ifate Adamu ikamushyira mu ngobyi ya Edeni. Yani magambo yari mushyira mu isabato. Nkuko Lusiferi akiba hagati y'amategeko y'Imana aryo twabonye nk'isabato, yani magambo na Lusiferi yahoze muri ngobyi ya Edeni. Ni ukuvuga ngo Imana yashyize ahantu Adamu, Lusiferi yagenje gute? Yabaga. Ibi bintu murabibonye? Lusiferi yabaga mu ngobyi ya Edeni, Imana ifasha Adamu, imaze kumuri isabato iramujyana imushyira none mu ki? Muri Edeni. Imushyira mu ngobyi Lusiferi yagenza gute? Ibagamo. Bimwe nababwiraga murabona ko ijambo ry'Imana ushikira muri dimension zitandukanye. Muri Edeni mu itangira harimo Edeni, ariko none no mu ijuru hahoze iki? Hahoze Edeni. Murabona ko Imana yafashe Edeni yo mu ijuru irayimanura, irayizana iyishyira mu isi, irangije abariho itereka Adamu aho Lusiferi yagenje gute? Yahoze. Kandi aho twabonye ko hari mu buruhukiro, hari mu isabato. Adamu rero yagombaga kurinda uwo mutuzo, yagomba kurinda iyo state yo kuruhuka Imana yari mushyizemo. Imana kubwira Adamu ngo narinde Edeni, yari kwirinda iki? Ko nta byonye byahabaga. Yagomba kurinda uwo mutuzo, yagomba kurinda iyo harmony ishingiye ku kumvira Imana, ishingiye ku kutigomeka ku Mana, ishingiye ku kutazana intambara mu by'Imana yagenje gute? Yaremye. Ibi ni ibintu byiza cyane. Iki ni cyo cyane ya Adamu. Kubera ko Lusiferi cyagenje gute? Cyaramunaniye. Lusiferi yabaga mu ngobyi ya Edeni, Imana izanye Adamu imushyira mu ngobyi ya Edeni kugira ngo Adamu ashobore ibyo Lusiferi byagenje gute? Byamunaniye. Niba Satani yananiwe kubahiriza isabato, akaba ari kubona hari abantu b'Imana bari kumvira isabato, mutekereza yuko Satani azishimira abo bantu bari kumwibutsa icyamunaniye? Oya rwose. Uko yaje akarwanya Adamu mu itangiriro, nako mu minsi imeruka azaza akarwanya abantu bakomeje kumvira isabato. Isabato irenze umunsi, ahubwo isabato ishingiye ku kumvira Imana kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa karindwi. Of course isabato y'umunsi wa karindwi niho umunsi w'isabato wigaragariza, ariko nyirizina tangira n'umunsi wa mbere, aho umuntu agomba kubana n'Imana yumvira Imana, abona ko ibintu byose ari byiza, Imana yamugenzi bigasanga byose ni byiza. Itangiriro igice cya 6:5, ijambo ry'Imana tubwira yuko abantu bo mu itangiriro baje kuba babi cyane, abantu bakoraga ibyaha ubutaruhuka, kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi kwibwira kose ko imitima yabo ari kubi gusa iteka ryose. Kuvuga ngo ni kubi iteka ryose bisobanuye yuko bakoraga ibyaha ubutagenza gute? Ubutaruhuka. Ariko umurongo wa 8 atubwira ngo ariko Nowa we agirira umugisha ku Uwiteka. Nowa kugira umugisha ku Uwiteka mu kintu bisobanuye. Nowa kugira umugisha ku Uwiteka baravuga ngo bisobanuye rest, bisobanuye ikiruhuko. Nowa kuvuga ngo agira ikiruhuko ku Uwiteka, murabona yuko Nowa bivuze ko kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa karindwi Nowa yabaga mu buruhukiro bw'Imana, yabaga mu isabato. Nowa yumviraga Imana, Nowa yumviraga amategeko y'Imana kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa karindwi, mu gihe abandi bantu bo bakoraga ibyaha ubutaruhuka kuva ku munsi wa mbere kugera ku wa karindwi. Nowa we kuva ku munsi wa mbere kugera ku wa karindwi yabagaho yumvira Imana. Ibyo bintu rero birakaza Satani cyane. Ariko muri kureba isabato uburyo ikomeye, Matayo 11:28, Yesu ari guhamagara abantu, ntago abahamagarira kugira ngo baze abayicisha imirimo, ahubwo Imana yamagara abantu kugira ngo baze mu buruhukiro bwayo. Mwese abakira baremerewe, nimuze munsange mbahe sabatismos, nimuze munsange mbaruhure,
murabona ko Imana bisa naho iri guhamagara abantu kugira ngo n'ubundi kuva na kera Imana ihamagara abantu kugira ngo baze mu kiruhuko cy'Imana. Ikiruhuko cy'Imana nta kindi ni isabato, ni uburuhukiro. Ntabwo kumvira Imana ari imirimo, ntabwo ari agakiza gashingiye ku mirimo, ahubwo kumvira Imana ubwabyo byitwa kuruhukira mu Mana. Ntabwo Imana iri kutubuza gukora ibyangwa n'Uwiteka bisobanuye ngo turi kwicwa n'imirimo, ahubwo gukora ibyangwa n'Uwiteka Imana iri kutwereka yuko ishaka ko turuhukira mu buruhukiro bwayo, aribwo bwitwa sabatismos. Kumvira Imana ni ikimenyetso cyo kuruhuka. Twica isabato ryari rero? Twica isabato iyo turimo turakora ibyabuzanyijwe n'Imana. Ntabwo twica isabato kuko twakoze imirimo ku isabato gusa, ahubwo ni uguhera ku munsi wa mbere, kuko iyo Imana ije kutugenzura ibigenda ibona ko ibyo turi gukora atari byiza. Daniyeli baje kumugenzura, bamaze igihe kirekire bamugenzura, haranditse ngo Daniyeli 6:5-6 abatware bakomeye n'ab'intebe bashaka impamvu yose asinyisha Daniyeli mu by'ubutware. Ako ni akazi yakora ko yari umutware, ariko muraho impamvu cyangwa igicumuro kuko yari umwiringirwa, ntabonekaho n'amafuti cyangwa igicumuro. Bityo abagabo baravuga ati nta handi hantu twagabona impamvu kuri Daniyeli yatubonye amategeko y'Imana ye. Murabona ko Daniyeli bamugenzuyeho impamvu zose barazibura, kubera ko Daniyeli yararuhukiye mu buruhukiro bw'Imana. Mubona yuko Daniyeli ibyago byazaga ntabwo byamuhahamuraga. Natwe turi kwinjira mu gihe gikomeye cy'ibyago, Imana iragira ngo turube turukiye muri iyo, ko nibyo bizatuma tugenza ngo tutica amategeko yayo. Kumvira Imana iminsi yose nibyo byitwa kwa mu buruhukiro bw'Imana, bigasozwa tuje mu isabato nyirizina. Ikambahereze iyindi illustration ngana ku musozo. Abalewi 25:4 turi kureba isabato mu buryo burenze, uko tuyifata nko kuva kwa nyuma izuba rirenze tukageza mu kanya izuba nanone rirenze. Kurwanya isabato no kurwanya Imana, no kurwanya ingoma y'Imana, kuko ingoma y'Imana ishingiye ku isabato. Isabato ni uburuhukiro, kandi ibintu by'Imana bishingiye mu ituze, bishingiye mu kuruhuka. Abalewi 25:4 mwahabonye haranditse ngo ariko mwaka wa 7 uzajya ugira isabato yo kuraza igihugu, ihinga ryo kuziririzwa Uwiteka, ntukawubibemo. Ku murimo wawe ntukawanganyemo amahage y'imizabibu yawe. Umwaka wa 7 wagombaga kuba isabato, kuko Abisirayeli bagombaga gukora imyaka 6, umwaka wa 7 bakawumara wose batageza gute badakora ukaba isabato. Kubera iki? Kuko bagomba kuba barasaruyemo ibintu byabo byose. Haleluya. Reka turebe mu byaje 14:16. Nyuma yo kubwiriza ubutumwa bw'abamarayika 3, nyuma yo kubwiriza ubutumwa mu mahanga yose, imiryango yose, indimi zose n'amoko yose, abantu bose bakaba barumvise ubutumwa bwiza nk'uko Imana yabuhaye itorero ryayo ngo ribwamamaze. Ijambo ry'Imana rivuga ko hazakurikiraho iki? Ibyashe 14:13 turanditse ngo hagomba gutabaho cyitwa imisaruro 2. Mbona igicu cyera, no ku gicu cyera mbona uyicayeho usa n'umwana w'umuntu, wambaye ikamba ry'izahabu ku mutwe kandi afite umuhoro utyaye mu ntoki ze. Marayika wundi ava mu rusengero arangurura ijwi rirenga, abwira uwicaye kuri icyo gicu ati ahuramo umuhoro wawe usarure, kuko isarura risohoye kandi ibisarurwa byo mu isi byeze cyane. Nuko wicaye mu gicu yahura umuhoro we mu isi igenza gute? Irasarurwa. Murabona yuko isabato ikindi kintu twibutsa Imana, twibutsa yuko isabato ari imyaka 1000 tuzamara turi mu ijuru. Ko murabona yuko nyuma yo kubwirizwa ku isi izagenza gute? Izasarurwa. Kandi uwo musaruro nawo witwa iki? Witwa isabato. Murabizi ko tuva mu isi tukajya mu ijuru tuzabaho imyaka 1000. Yani magambo kujya kuba mu ijuru bihwanye no kujya kuba mu iki? Mu isabato. Ko muri Yesaya arakigo tuba mu mboneko zimwe z'isabato tujya kuzindi mboneko z'isabato. Abantu b'Imana bazajya bahurira imbere y'Imana. Abantu b'Imana baje kugenza gute? Baje kuruhuka. Iyo turi kuvuga iby'umunsi w'imperuka, Bibiliya ahantu henshi ikoresha umunsi w'imperuka ivuga ko ari umunsi w'iki? W'Imana, cyangwa ari umunsi ukomeye w'Uwiteka, ari umunsi ukomeye w'ishobora byose. Kandi umunsi ukomeye twabonye ko Harmagedoni ishingiyeho ko ni intambara ishingiye kurwanya umunsi ukomeye w'iki? Umunsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Barabibonye mu masomo menshi atandukanye yuko umunsi w'Imana ni isabato. Mariko 2:24-28 bakoresheje ibyashu igice cya mbere umurongo wa 10, ndetse n'andi masomo atandukanye atwereka isabato ni umunsi w'Imana. Rero ijambo ry'Imana kuvuga yuko dutegereje umunsi ukomeye w'Imana ishobora byose, yari magambo Imana kuvuga yuko dutegereje umunsi uhanye n'isabato. Kubera iki? Ko ibisarurwa byo mu isi bizasarurwa bigende, kandi isi nimara gusarurwa hazahita hakurikiraho iki? Isabato. Nk'uko iyo Abisirayeli basaruraga mu mwaka wa 7 wose witwaga umwaka w'iki? W'isabato. Tugana ku musozo rero, reka mbabaze rero icyumweru kirema, reka tukirebe mu bundi buryo kugira ngo twumve neza impamvu ki isabato tujye kwinjiramo ikomeye. Ni iki? Mu itangiriro cyabaye nk'igikorwa gikomeye kurenza ibindi kuva mu itangiriro, dushingiye kuva ku kurema, gikomeye kigaragaza yuko ari ikintu gikomeye cyagize impact ku isi yose muri rusange. Mubona ari iki? Gucumura kwa Adamu. Kugwa kwa Adamu nicyo kintu
mu itangiriro gisa naho kigarukwaho cyane kandi cyagize ingaruka ku nyoko muntu yose kugwa kwa Adamu amaze gucumura. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko bihwanye n'uko isi yose yari iguye mu mwijima w'icuraburindi. Yesu tuzi ko Adamu amaze gucumura, Yesu yaramusanze aramubwira ati Adamu wakoze icyaha ariko nzaza kugenza gute? Nzaza kugucungura. Bishushanya umunsi wa mbere w'irema aho Imana isi yari idafite ishusho, Imana ikavuga ngo habeho iki? Umucyo ukabaho kandi umucyo ushanya nde? Ushanya Kristo. Ndagira ngo turebe iyi cyumweru kirema mu yindi perspective, mu bundi buryo. Yaza kudufasha gute twumva uburemere bw'iyi sabato. Hano tugiye gusoreza. Kwa Adamu gushushanya umunsi wa mbere aho isi yamaze igihe kirekire idafite ishusho, Imana ikavuga ngo reka habeho umucyo ushanya kuza kwa Yesu. Haleluya. Umunsi wa kabiri ushushanya iki? Ni ikihe kindi kintu gikomeye cyane cyabayeho mu mateka y'inyoko muntu cyangwa se mu mateka y'itangiriro, abantu bamaze kuba benshi cyane, twageranya n'itangiriro ndetse n'umunsi wa kabiri. Ni umwuzure urushanya umunsi wa kabiri. Kubera iki? Umwuzure murabyibuka ukuntu abantu baje bakagomera Uwiteka, amazi agaturuka mu kirere anagaturuka mu nda y'isi, byose agahuza abantu bose hamwe. Kandi murika ko ku munsi wa kabiri Imana n'iki yakoze? Imana atandukanyije amazi yo hejuru n'amazi yo hasi. Umunsi wa gatatu ushushanya iki? Ni kindi kintu gikomeye cyane cyabaye, cyangwa se mu ijambo ry'Imana atubwira ko nyuma y'umwuzure kindi kintu gikomeye cyane cyabaye kugeza ubwo ijambo ry'Imana ryari kigarukaho kenshi cyane. Abisirayeli bambuka. Umunsi wa gatatu Imana yafashe amazi nubwo yari yatandukanyije ariko ahumutse ataraboneka. Umunsi wa gatatu mu cyumweru kirema, muzi ko Imana yatandukanyije amazi ahumutse akaboneka. Umunsi wa gatatu niki cyabaye? Nuko Imana yatandukanyije amazi hakaboneka ahumutse. Bishanya ikindi kintu gikomeye cyane mu mateka ya Bibiliya, aho ubwoko bw'Imana bwaje bukagera ku nyanja itukura bukabura inzira. Imana igatandukanya amazi, amwe akajya hepfo andi akajya haruguru, ahumutse akagenza gute? Akaboneka. Byerekana ikindi kintu cyabaye umunsi wa gatatu. Umunsi wa kane ikindi kintu cyabaye nyuma y'icyo gihe Abisirayeli bivuruguse mu bintu byinshi murabizi, igitabo cy'Abalewi, igitabo cy'amateka, igitabo cyo gutegeka kabiri ndetse n'ibindi byo ku ngoma. Ibindi bitabo byose bitubwira uburyo Abisirayeli bivuruguse kugeza Yesu agenje gute? Aje aribyo byabaye ku munsi wa kane, bishanya Kristo kuba umucyo w'isi. Umunsi wa gatanu werekana Pentecote. Kubera iki? Kubera ko abantu bahawe Mwuka Wera, bamaze guhabwa Mwuka Wera bajya kuba abarobyi b'abantu, ko ku munsi wa gatanu nibwo haremwe amafi ndetse n'ibindi bintu byose n'inyamaswa zo mu nyanja. Umunsi wa gatandatu ni umunsi ubanziriza isabato. Kubera iki? Kuko ni umunsi Imana yaremeyemo umuntu. Kuremwa k'umuntu bitwigisha iki? Mu mateka y'ikindi kintu gikomeye cyabaye kidasanzwe ni uko mu cya 144 Imana yashyizeho ubwoko bwayo. Byerekana kurema umuntu cyangwa se gushyiraho itorero ryayo rigiye noneho gutegurirwa kujya hehe? Kujya mu buruhukiro. Gutegurirwa kujya muri sabatismos. Gutegurirwa kujya mu buruhukiro. Twabonye despite kuva kwa Adamu aho mu gihe cya Nowa bagacumura, Abisirayeli bagacumura, Yesu akaza akangwa, ndetse abantu bagahabwa Umwuka Wera bakabwiriza ubutumwa bwiza, abantu bakitegura kuza kwa Yesu nibikunde mu cya 144. Imana ishyiraho isabato. Imana ishyiraho ubwoko bwayo bwumvira isabato, ariko isabato ntiyemerwa. Imana iragaragaza ko ikindi kintu cyabaye ku munsi wa gatandatu ni ugushyiraho itorero noneho rigereranywa n'icyo Imana yaremye ku munsi wa gatandatu. Ariko uyu muntu ugiye kuza, nk'uko Imana ikimara kurema umuntu ku munsi wa gatandatu yahise mu isabato, Imana imaze gushyiraho itorero ry'Abadventiste mu cya 144. Kubera iki Imana yahise ibaheza isabato? Nuko bagomba gutangira kubaho imibereho yo kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa karindwi babayeho bumvira Imana. Amen. Bagomba kubaho bishingikiza ku Mana, bagomba kubaho bazi ko Imana ari ibeza. Abefeso 4:26 ijambo ry'Imana rivuga ngo nimurakara izuba ntirikarengera mutarikirana na bagenzi banyu mukirakaye, kandi ubasha kurakara kuva kwa mbere kugera kwa kabiri kugera kwa gatatu. Bishaka kuvuga ngo Imana yerekaga abantu yuko bagomba kubaho buri munsi isabato bari mu buruhukiro bw'Imana. Isabato itwigisha ibintu byinshi nk'uko twabibonye. Hari abantu bajya mu isabato bakavuga bati nk'ubu turi mu isabato. Umuntu akavuga ati isabato itinze kurangira nkajya gukina umupira, cyatinze kurangira nkajya gukora akazi kanjye, maze icyumweru cyose mfite akazi kenshi cyane, kuki isabato tarangira vuba ngo njye gukora akazi? Bijya bibaho yuko umuntu yumva isabato yamufasha amasaha menshi akumva itinze kurangira akigira mu kazi. Yabitubaho isabato, ndabizi bitubaho rwose. Isabato ibereyeho kutwigisha yuko tutagikunze iby'isi. Kubera iki? Kubera ko niba dukunze isabato, niba dukunze Imana, niba turi mu buruhukiro bw'Imana, ubundi ntabwo twakagombye kumva iby'isi bigomba kudutebukira tuguma mu isabato. Isabato Imana yaduhaye kugira ngo itubere ikiruhuko, itwigishe yuko tutafite umutima wo gukunda iby'isi, yuko iby'isi twabiretse, yuko turuhukiye mu Mana, yuko iby'isi atari byo twishingikirijeho. Isabato ikindi kintu cya kabiri twigisha yuko tugomba kuba twishingikirije ku Mana mu buryo bwuzuye. Imana ubwo yahaga Abisirayeli impano yarigendeye kubigisha isabato. Kubera iki?
barasakuje baravuga bati mana nta byo kurya dufite, mana dukeneye ibyo kurya, dukeneye ibyo kurya. Imana ibahereza manu kuva kuwa mbere kugera kwa gatandatu vendredi, kugira ngo Imana ibigishe yuko bagomba kubaho batuje, bagomba kubaho baruhutse, bazi yuko Imana ibasha kubaha ibyo bakeneye bingana iki byose. Isabato ibereye ko twigisha ko tugomba kwishingiza ku Mana mu bingana iki muri byose. Bagombaga guturiza mu Mana. Ikindi kintu Isabato twigisha yuko ariyo fondasiyo y'ubwami bw'Imana. Isabato kandi ni ikimenyetso cy'Imana. Iki kimenyetso cy'Imana, imirimo ukora yose uyikora en fonction y'Isabato. Reka turebe. Iki kimenyetso cy'Imana cy'ikiruhuko biba bisobanuye yuko uruhukiye mu Mana ku buryo utabasha kugamburura. Isabato Imana itanze kugira ngo yereke abantu yuko bakomeye, bashikamye mu byo kwizera kwabo. Mugiye kuvuga muti gute? Ndifuza gusoreza kuri iyi ngingo. Ni gute Isabato itwereka yuko dushikamye mu Mana? Ni gute Isabato itwereka yuko tutabasha kugamburura mu Mana? Ibi ngibi byo bifite n'igihamya cy'umwuka w'ubuhanuzi kibishimangira. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko, ngiye kubasomera icyo gihamya cyanditse muri Manuscript List volume ya 15 page ya 23. Haranditse ngo igihamya kiratubwira ngo iki? Kiratubwira ngo umuntu ufite umutima wumvira Isabato ashikamye cyangwa se afite ikimenyetso yashizweho, ikimenyetso cy'Imana cy'ubuyobozi bw'Imana. Kubera icyo yashizweho ikimenyetso cy'ubuyobozi bw'Imana, nuko ubuyobozi bw'Imana bushingiye ku Isabato. Nabibabwiye bushingiye ku Isabato kubera iki? Ko ubuyobozi bw'Imana bushingiye mu kuruhuka. Twabonye ko amategeko y'Imana yose ashingiye mu kuruhuka, kuko arabuza abantu gukora. Kandi iyo Imana iri kubuza umuntu gukora, muri magambo iri kumubwira ngo genza guteruhuka, bisobanuye ngo iki? Bisobanuye ngo kudakora ibibi byabuzanyijwe ntabwo ari gukizwa n'imirimo, ahubwo ni ugukizwa n'ubu. Umuntu ufite umutima wumvira Isabato cyangwa se umuntu wese wumvira Isabato ashyizweho ikimenyetso cy'ubuyobozi bw'Imana, the sign of God's government. Kandi ntabwo agomba gusuzugura icyo kimenyetso cy'Isabato yashyizweho n'Imana. Isabato itwibutsa yuko ubuyobozi bw'Imana cyangwa ubuyobozi bw'Imana bushingiye kuki? Bushingiye ku Isabato. Mu kumvira Isabato bitwereka yuko ubuyobozi bw'Imana bushingiye ku Isabato. Kitari umunsi wa karindwi nk'uko tumaze igihe kirekire tubizi cyangwa tubitegerezaho gusa, ahubwo byerekana ko kuva ku munsi wa mbere tugomba kubaho twumvira Imana kugeza ku munsi wa karindwi. Kandi tureze kuri aya magambo ari muri Bible Commentary volume ya 4 page 1161, haranditse ngo a seal is a settling into the truth. Ikimenyetso cy'Imana ni ugushora imizi. Isabato ni ikimenyetso kitwibutsa ko umuntu atagomba kugamburura. Imana itanga manu yagira ngo abisirayeli be kugamburura, yagira ngo abisirayeli bakomeze babeho bagendera ku by'Imana ibashakira. Isabato cyari ikimenyetso cy'Imana. Nk'isabato ni ikimenyetso kitwereka yuko dushoreye imizi mu kuri, ibyaba byose bitagomba kutugamburuza mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Haranditse ngo just as soon as the people of God are sealed in the forehead, mu gihe cyose abantu b'Imana bamaze gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rwabo, there is not any seal or any mark that can be seen. Ntabwo ari ikimenyetso cyangwa se igishusho runaka ibasha kugaragara. Ikimenyetso kizashyirwaho mu gihanga ntabwo ari ikintu gifatika cyangwa kigaragara. Abantu benshi bazi ngo vaccine Bill Gates arimo araporopoza n'abandi bantu, ni vaccine bizatuma abantu bashyirwaho 366. Oya, ikimenyetso tuzashyirwaho ntabwo ari ikimenyetso kigaragara, but a settling, ahubwo ni ugushora imizi, ni ugushikama, ni ukutagamburura into the truth. Ni ugushikama, ni ukutagamburura mu kuri. Niba ukuri kw'Imana kuvuga ngo iyi niyo nzira, kuruhukira mu by'Imana yavuze, kugira ikimenyetso cy'Imana bisobanuye gushikama muri uko kuri kw'Imana, both intellectually and spiritually. Ntabwo ari mu bitekerezo gusa, ahubwo no mu bikorwa. Nta nubwo ari mu bikorwa gusa, ahubwo no mu myumvire. Umuntu akaba yumvira ijambo ry'Imana ku murongo Imana ibivugiraho, kugeza ubwo murebe, so that they cannot be moved. Hallelujah. Ijambo ry'Imana twereka yuko twahawe Isabato nk'ikimenyetso, bisobanuye ngo ni ugushikama kugeza ubwo umuntu atabasha kunyeganyezwa. Aya magambo murayakurikiye? Murabona Isabato mu murongo Imana yifuza ko twayumviramo. Isabato ishingiye kutigomeka ku Mana. Niba Imana ivuze ngo ale uku ni kugomba kurya, mu kwemera kurya ibyo Imana ishaka, burya ibyo byerekana yuko ndi kwakira Isabato y'Imana nk'ikimenyetso cy'Imana. Nta muntu yatandukanye Isabato na temperance, ntabwo bishoboka. Nta watandukanye Isabato n'imyambarire, ntabwo bishoboka. Nta muntu watandukanye Isabato n'imiririmbire. Iyo turi kwiga reform mu bijyanye n'imiririmbire, health reform, dress reform, izindi reform zose zijyanye n'ukuri kose kuri mu ijambo ry'Imana, kubitandukanya n'Isabato ni ukwerekana yuko tutari twumva Isabato cyane. Ni ukwerekana yuko tutari twumva icyo gushora imizi mu kuri kw'ijambo ry'Imana ari cyo.
ni cyerekana ko tutari twumva icyitwa gushyirwaho ikimenyetso cyari cyo. Gushyirwaho ikimenyetso ni ugushikama mu kuri kw'ijambo ry'Imana kugeza ubwo umuntu atabasha kugamburura, kugeza ubwo umuntu atabasha kuba moved. Haleluya. Aya magambo ni amagambo aryoshye cyane. Yesu yikoreye umusaraba. Yesu aratubwira ati mwese abashyira amarebere muze musange ndabaruhura. Yesu yikoreye umusaraba kuva kwa kane wa leta. Mashaka kuvuga muti Alain urasaze. Nuko umusaraba w'ibyaha byacu Yesu yatangiye kuvura uburemere bwawo nyirizina. Ubwo Yesu yavuga ati Mana yanjye nyemera iki gikombe kindenga. Uwo musaraba arawikorera ndetse no anawikora mu buryo bw'ibigaragara kwa nyuma nyirizina bari kumujyana i Nyabihanga aho agomba gupfira. Urumva ko Yesu yari yikoreye aragenda, ariko Yesu yarikoreye umusaraba agamije kujya he? Ni ukujya gukora imirimo cyane kujya kuruhuka. Yesu yikoreye umusaraba agamije kujya kuruhuka. Kubera iki? Yesu yikoreye umusaraba kuko yari agamije kugira ngo mu isaha ya saa sita bamaze kumushyira ku musaraba, isaha ya 9 igeze, Yesu yinjiye mu isabato amaze kuruhuka. Hari gihamya nabahaye kivuga yuko isabato igomba gutangira saa sita. Yesu saa sita kuba yari ari ku musaraba bisobanuye yuko Yesu yinjiye mu isabato kugira ngo ajye kuruhuka, ndetse nyirizina asoreza mu gituro aho yari agiye kuruhuka. Bavandimwe banjye, Yesu kuba yari agiye kuruhuka harimo icyigisho gikomeye cyane. Biratwigisha iki? Batwigisha yuko abakiriye Yesu bagomba kwinjira mu buruhukiro. Uburuhukiro bw'icyaha, uburuhukiro bwo kubaho turwanya ijambo ry'Imana, uburuhukiro bwo kwigomeka. Umaze imyaka ingahe wigomeka ku ijambo ry'Imana? Umaze imyaka ingahe wigomeka ku mwuka w'ubuhanuzi? Umaze imyaka ingahe wigomeka kuba ufite imyumvire yishyira hejuru? Kandi twabonye yuko ijambo ry'Imana cyane intambara ya Magedoni ibereyeho gufatamira ibitekerezo byose byizamurira kurwanya Imana kugira ngo bikubitwe hasi. Dukeneye kwinjira mu buruhukiro nk'uko urupfu rwa Yesu rwinjizaga abantu mu isabato. Kurwanya isabato ni ukurwanya igitambo cya Yesu, nk'uko kurwanya igitambo cya Yesu ari ukurwanya isabato. Abafite Yesu rero nibo bari mu buruhukiro, kuko Yesu ari ku musaraba. Hari ikindi kintu yabashaga gukora kambabazi. Umuntu bateye imisumari, baziritse amaboko n'amaguru bakayatera imisumari, hari ikintu yabasha gukora ari ku musaraba? Hari ikintu yakora? Yaragenje gute? Yararuhutse, yaba ari ku musaraba ari mu gituro yaruhutse. Nicyo na Paulo yavuze avuga mu Bagalatiya igice cya 6:14 ngo ariko njyeweho sinyiratana ikindi keretse umusaraba w'Umwami wacu Yesu Kristo waneka iby'isi bimbera nk'ibibambwe, nanjye nkabera iby'isi nk'ubambwe. Iyo umuntu ari ku musaraba abagenje gute? Abaruhutse imirimo yose, nta kintu abasha gukora kubera ko abaruhutse. Bavandimwe banjye, Yesu araduhamagara kumusanga ku musaraba kugira natwe tugenze gute? Turuhuke. Kuko umuntu ufite wakira igitambo cya Yesu mu mutima we, umuntu wihanye ibyaha by'ukuri, aruhukira muri Kristo. Kandi kuruhukira muri Kristo kayibonye ni ukumvira amategeko y'Imana yose, ni ugukora iby'Imana. Ni Imana iravuze ngo ugahita uvuga uti yego Mana, ntujye impaka. Icyo nicyo cyitwa kuruhukira ku musaraba wa Kristo. Umuntu wamaze kujya ku musaraba wa Kristo, nkuko Paulo yavuze ati iby'isi mbireba nk'ibibambwe, iby'isi birampamagara ariko sinshobora kuva ku musaraba. I can't move, ndaruhutse. Abafite ikimenyetso cy'inyamaswa nabagenje gute? Ibya 14:11 niryo somo dusorejeho. Abafite ikimenyetso cy'inyamaswa nabagenje gute? Aranditse ngo umwotsi wo kubazwa kwabo ucumba iteka ryose. Ntibaruhuka ku manywa na nijoro, abaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Abataruhuka n'abafite ikimenyetso cy'iki? Cy'inyamaswa. Ariko abaruhuka bafite ikimenyetso cy'iki? Cy'Imana. Satani yanga uburuhukiro, yanga sabatismos, yanga isabato, kubera ko isabato nk'uko tubibonye uretse kuba imwibutsa ibibi yakoze ari mu ijuru, ndetse n'ibyo yakoreye Adamu, ndetse n'ibyo yakoreye Kristo ku musaraba, ahubwo isabato imwibutsa amateka yose. Satani n'abambari be rero kuki bafite ikimenyetso cy'inyamaswa? Ikimenyetso cy'inyamaswa kiri gushyirwaho abataruhuka. Ariko Imana twira duhamagara kugenza gute? Kuruhuka nk'uko tubibonye ni ugutsindishwa n'ubwo kwizera. Gutsindwa n'ubwo kwizera ni iki? Ni ugukora ibyo Imana ishaka byose tutagiye impaka. Imana idufashe kugira muri kino gihe ukuri kose kuri mu ijambo ry'Imana dushyirweho ikimenyetso aribyo bisobanuye kumvira ukuri kose kuri mu ijambo ry'Imana. Imana nibyo mbasabira kugira ngo bantu b'Imana, nk'uko tubisomye muri Bible commentary, Imana idufashe kugira ngo twumvire ijambo ry'Imana. Cyitwa kuruhuka, ukuri kose kuri mu ijambo ry'Imana tukugenderemo kugira ngo tutaba moved. Kugira Yesu ni ukumvira amategeko ye, ni ukumvira ibyo avuga byose. Ntabwo bibasha gutandukana. Mu yandi magambo, uvuze kumvira amategeko y'Imana
uvuze kugendera mu by'Imana ivuze avuze kugira Yesu. Uvuze ko afite ikimenyetso cy'Imana bisobanuye yuko arimo aragendera mu kuri kuri mu byanditswe byera. Imana idufashe, Imana iduhane umugisha, Imana yumvikanishe ibitumvikanye, Imana yumvishe buri muntu wese ku rwego rwe rw'imyumvire ikigendanye n'aho ageze mu rugendo rwe rwa gikristo, kandi Imana idushyirireho ikimenyetso cyayo. Nibyo mbasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Muri iyi ntambara iheruka, Yesu arashaka yuko tutazaba shaken. Yesu arashaka yuko nta kintu kimwe kizatunyeganyeza. Ikizatuma ibyo bishoboka ni uko tuzaba turi mu isabato y'Imana. Abantu bafite isabato nyirizina noneho y'umunsi wa karindwi, niyo mpamvu Satani abanga, ni uko iyi sabato y'umunsi wa karindwi nyirizina yibutsa Satani ibyo bintu byose tumaze kwiga. Imwibutsa yuko hari igihugu yavuyemo, imwibutsa yuko hari igihugu atazigera asubiramo by'iteka ryose, imwibutsa ubwigomeke bwe, imwibutsa yuko ijambo ry'Imana niwe kuryumva. Umuntu wumvira isabato niyo mpamvu Satani ayanga. Satani azakora ibishoboka byose, ndetse n'uyu munsi ari kubikora yifashishije nk'uko twabonye medium zitandukanye, zirimo yewe n'ababwiriza bagomba kuza kurwanya inyigisho nk'iyi y'ukuri, kugira ngo nta kindi kigendereye gukuraho ibi bintu uko twabibonye. Reka Imana ubwo itwigisha ijambo ryayo inarivomerera mu mitima yacu, kugira ngo tubashe kwera imbuto zikwiriye abihannye. Twese tugire umugisha ku Uwiteka, aribyo bisobanuye Nowa, bisobanuye kuruhukira mu Mana, mu izina rya Yesu. Imana ibaho umugisha. Tugiye gusenga. Ndabona ko rwose tumaze umwanya munini turi mu ijambo ry'Imana. Ntekereza yuko izahabu yahishwe, ntekereza yuko imaragarita yahishwe ku bantu babanye maso n'Imana, ku bantu batarangariye ubugingo bwabo. Mpamya ndashidikanya yuko tugire umugisha ku Uwiteka. Tugiye gusenga. Nyuma yo gusenga, reka buri muntu wese aho ari ace bugufi, maze dusenge Imana. Uwiteka Nyagasani, turagushimiye cyane, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye yuko tubonye uburuhukiro wageneye abagukunda bw'isabato. Tugushimiye ko utwigisha isabato mu murongo wifuzaga ko twumva mu munsi nk'uyu. Izina ryawe rishimwe. Tubonye ko umunsi w'isabato utanze kugira ngo Mana utwibutse ibirenze umunsi wa karindwi. Ntabwo tugomba kubaho ko twishakiye mu minsi 6 ngo tuze umunsi wa karindwi twambaye amakositume n'amakaravate, twambaye amayunifomu mu makora atandukanye, twikoreye ibitabo kugira ngo tuvuge ngo tuje mu isabato. Tubonye yuko isabato tugomba kuyibaho kuva ku munsi wa mbere, ariko nyirizina ku munsi wa karindwi tukaza gusabana imbere yawe tuje mu buruhukiro bwawe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye ko Kristo yikoreye umusaraba aje kuruhuka. Tugushimiye yuko wakiriye Kristo umuha uburuhukiro bwa mbere mu mutima, kandi tugushimiye yuko utweretse uburyo ubutumwa bwiza bwose bugendere kutwigisha isabato, kandi ko tutagomba gutandukanya Kristo n'isabato, tutagomba gutandukanya amategeko n'isabato. Gushimiye Imana ko utwigishije impamvu ki Satani yanga isabato. Tugushimiye ko utwigishije uburyo iyi ntambara iheruka igiye kuzashingira ku isabato nyirizina nk'umunsi, kubera ko uyu munsi ufite ikindi kintu kinini wigisha kirenze umunsi nyirizina. Turakwinginze ngo imigabane yose watwigishirijemo, imigabane yose wadufashemo kumva, buri muntu turagusabye tukwinginga kugira ngo Mana umubashishe kugira ngo akwiyegure. Turinde ubwigomeke tumaranye imyaka myinshi mu mitima yacu. Utabare igihe cyose maze dufite imyumvire ibereye kukurwanya. Utubashishe kugira ngo turuhukire muri wowe. Nuvuga turuhuke, nuvuga twumve. Twe kuresista ku by'Imana ivuze, ahubwo turestinge mu by'Imana ivuze. Dushimiye ko mfise gusenga kwacu. Dushimiye ko isabato tubereye umugisha, kandi tugushimiye ko uri komeze kubana natwe. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.